buri munsi umuntu ari gusekura imiti, ubundi ari kwanika amafu, ubundi afashe akajya atora amabuye muza mu mbuga nyine amabuye, nkabona ari kubara ibintu mu ntoki akagira ngo abara ibintu nyine mu ntoki nyine abarisha amabuye nyine ayabara arimo arivugisha ibigambo akajya ahuwo. Aho ngaho nyine mu mbuga iminsi ibiri iciyeho arongera. Yamaye yashakaga ikizi? Yashakaga sinzi ngo yashakaga iki nyine, yazaga akamudaguranya byatari akansuma akambwira ati agakuramo ikanzu agasigarana umupira wonyine. Noneho icyo gikuntu byagenze nari mfite telefone akimpamagara kuko narabitekeye navuga ati noneho ubwo nsigaranye mu rugo njyenyine nawe noneho ntabwo ndi bumukire. Mfata telefone yanjye nyishyiramo rekodi nyishyira mu mufuka w'ipantaro nari nambaye. Ubwo ngubwo telefone iguma aho ngaho nyine iri kuri kodinga nyine uko tugundagurana uko dusakuza uko bigenda bite byose. Mpamagara mpita mpamagara uwo mudamu nyine ndabimubwira, mwandikira kuri WhatsApp mwohereza ya voice, arambwira ati tumugabo ntagaharitse ariko ndaza kuza kubikurikirana. Umusaza atangira kuzajya ababwira ari uko ndi gutekereza mutima wanjye mpangayitse mbabaye nibaza nta muntu n'undi naganirije, we akabimenya. Uwo musaza akabimenya akoresheje ibyo bintu byiwe, akabimenya nyine akamenya ibintu ndi gutekereza nyine byonyine akurebye akandeba nyine agakora ibyo bintu nyine by'amabuye yabaga arimo wenda ni nko koza ibyo mbo hariya. Yaranyiza nyine akatabwira nyine abo bantu ati yari ari ku murongo tubona nta kibazo ati none ubu ngubu ntagakiri hamwe nyine ati ntagakiri ku murongo. Ubu ugiye gucuruza amabuye? Ubwo mba ngiye gucuruza amabuye nyine kujya muri ibyo bintu by'amabuye. Ndabikoze nk'amezi nk'atatu akajya ampamagara nyine tukavugana akamase bimeze bitarambwira ati we warakoze amakosa cyane. Ati ntabwo ayo mafaranga abavandimwe bagomba kuhita uyakoresha. Ati nibura abanza ukamara nk'amezi nk'ane cyangwa atatu nta kimwe urakora. Ari nde ubikubwira? Ari uwo muntu wanjyanye wenyine. Uwo mugabo wagutumye ujya muri uwo mwanya? Umudamu we. Kubera iki umuntu atagomba kuyakoresha? Ntabwo nzi impamvu nyine ni uko yambwiye ati bagomba kubanza ukitonda. Burya rero yego impamvu itakugeza i Kigali wirira ku Ruyenzi. Yego giti amafaranga atakubaka inzu yubakisha umubiri cyane ni ngombwa. Ni muri Step Town Supermarket ku Ruyenzi siho bibera se. Yego reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV. Nizere yuko umeze neza, nizere yuko ahuri mu bice bitandukanye by'isi, nizeye ko ubuzima bumeze neza cyane. Niba utameze neza kandi ndagukomeza nkubwira yuko isi tubamo ni ibintu bibaho, uyu munsi biba ari bibi ejo bikaba byiza. Kubera Imana nta mpamvu yuko wiheba cyangwa ngo ucike intege, igihe cyose haba hari igisubizo. Nta mpamvu. Hanyuma ndi kumwe n'uyu munyarwandakazi mubona kuri kamera ko mbere yuko mwakira abantu mufite ubukwe muzirikane ko Isimbi Pictures twebwe tubikora neza cyane. Ubukwe, anniversary, gahunda zo guherekeza abitabye Imana, live streaming mwatugana cyangwa mukatwifashisha muhamagaye 0782 35 13. Iyo nimero yandike neza ubundi duhamagare dukora akazi. Ndashaka kubanza kukubwira ahantu wakwambarira imyambaro myiza cyane hano i Gikondo, bahita muri GC cyangwa Jiva Collections. Bafite imyambaro myiza kuva i Burayi, bafite t-shirt nziza, bafite amapantaro meza, bagira shades, bagira utuntu twa fresh ku muntu w'umusirimu hano i Kigali. Ukambara neza muri Jiva Collection 0789 985 3 82. Aho ni i Gikondo muri Jiva Collection. Ikaze ku Isimbi TV. Murakoze cyane. Biragenda? Ni amahoro. Umeze neza? Umeze neza. Ijwi ko rihise rigabanuka? Oya, ni kubera maze iminsi nyine ndwaye gripe niyo mpamvu. Nuko turakwakira rero ku Isimbi TV nyuma y'igihe kinini. Murakoze. Bimeze biteze? Turaho nyine n'izuba nyine meze nabi. Ngaho banza bibwira abantu twinjire mu kiganiro cyawe bakuzi. Nitwa Ishimwe Anne Marie. Nkaba ndi umumama w'umwana umwe w'i Muhanga. Benshi bazi Ishimwe sibyo? Yego. Ni naryo mu rugo baguhamagara? No mu rugo ryo bahamagara bakwita Ishimwe. Anne Marie se? Ntabwo bakibarisha Anne Marie. Mu cyaro wundi bakunda kuvuga ngo ni Anne Marie. Njyanga kubi.
Ana Maria. Uyu mukobwa rero tumaze igihe tuvuganye ambwira inkuru y'urugendo rwe, ambwira ikintu byamugendekeye, ambwira ikintu yaje kuvana mu Rwanda aza kujya mu bihugu by'Abarabu gushaka ubuzima, nabwo ari umuntu umubwiye ati reka nkurangira ubuzima, reka nkwerekane hari amafaranga, ubundi ugere gukorera amafaranga ukire. Hanyuma ariko agezeyo ntabwo yahiriwe, aza kugaruka mu Rwanda, uyu munsi ari ubundi buzima arimo, ariko urugendo rwe muri make rurimo amasomo. By'umwihariko ku rubyiruko, mujye mushishoza buri opportunity tubonye cyangwa buri kintu bwiwe, kumva ufitemo gushidikanya, ujye ubanza utekereze kabiri, hanyuma ubone gufata umwanzuro. Niyo mpamvu rero ishimwe tujya kuganira nawe. Siko bimeze? Yego. Dutangirire he inkuru yawe rero? Inkuru y'ubuzima busanzwe nyine. Navukiye mu Bugesera n'iwacu, mfite papa na mama. Hanyuma ubwo twinjiye mu nkuru yawe mu buzima busanzwe nyine, nakunze kuba nyine mu rugo nyine, ariko ntabwo narangije kwiga, nagarukiye mu wa gatatu kubera nyine ikibazo cy'ubushobozi bukeya. Mu gatatu secondaire wigaga he? Nigaga wita ku Ruhuha. Ruhuha ubwo ni mu Bugesera. Yego. Kubera ikibazo cy'ubushobozi birangira mvuye mu ishuri ntangira kwishakishiriza ubuzima, bigezeho nza kugeraho nyine ndampura n'ibibazo nyine ntwara inda ndabyara. Neza wari urimo urashakisha ubuzima ishimwe inda ngo wari urimo uragenda mu nzira urimo urashaka ubuzima buhuye nayo, byaje bite? Umwana muto nyine hari ukuntu nyine kubera ko nari nakibashije kwiga kubera ikibazo cy'ubushobozi, urumva ntabwo nari kuguma mu rugo ngo ngume nicare, nahise ntajya nyine nshakisha akazi. Akazi ndakabona ndakora, nza guhura n'umuntu turakundana nyine bisanzwe, antera inda nyine nza kubyara. Ukiva mu ishuri yahise agufatira? Nkiva mu ishuri yahise amfatirana nyine ndabyara, mpita nongera nsubira mu rugo nyine, ubuzima burongera busubira hasi. Ibibazo nyine muri famiri abizi nyine, iyo umwana atwaye inda mu rugo ntabwo biba byoroshye. Agira umusaza ugira amahane kubi, ariko ni igitsure cya kibyeyi. Kandi ikibazo ni uko mu kugira ngo mve mu ishuri 90% nawe yabigizemo uruhare. Yahoze nyine ari umuntu usenga, ari umukristo nyine, kuko navuyitse mu rugo nyine ari abadivantisi. Biza kugeraho nyine abivamo kubera nyine ibigare by'abantu, atangira kunywa inzoga, atangira kugira ibiki nyine, amafaranga yafite kayatwima ntare dutangire, atangiranye kutatwitaho kandi avuka amakimbirane, ntibyatumukomeza, atangira kuvuka amakimbirane mu rugo, bituma nyine abana bamwe n'abasaza banjye n'abakuru banjye buri wese nyine agenda acukwe nyine gutyo kubera nyine ikibazo cy'amakimbirane mu muryango. Yego. Uburabyaye ngo rero nkimara kuva mu ishuri, nyuma yaho yaje kumbwira ati hari umushuti wanjye ukeneye umukozi wo mu kabari. Ati vaye tujyane, yarabanje agakora we karahomba. Gahomba umwabyaranye papa. Byanze rero arambi, hashize igihe arambi ati rero hari umushuti wanjye n'umuri ntabwo uri kwiga, ufite akabari ati vaye mujyane ujye gukora akazi. Mama arabyanga aravuga ati ntabwo byakunda, ati ntabwo ushobora kunjyanira umwana mu kabari sinakwemerera, kubera nyine njye nabaga numva ko umubyeyi adashobora kunjyana mu bintu bibi, kandi nari ntarakajyamo ntazi n'ibyo ari byo, numva nyine nagashobora kunjyana mu bintu bibi kandi noneho byongeyeho numva nyine nkeneye n'akazi, anjyanayo mu kazi gutyo najya gukora akazi nkaho nagari. Hari Bugesera cyangwa waje kubikora? Hari Bugesera ku Ruhuha nyine muri gare nyine niho nakoreraga nyine ku kabari kahabaga hafi yo mu rugo. Ukwezi ko guhembwa kwagera simpembe nyine akaza kuyasindiramo, nageze igihe cyo guhembwa nyine na muto yarageze igihe cyo guhembwa, navuga ati papa wawe yarayamaze. Za kubona rero ubwo buzima ntakomeza kububamo, mpita njya i Rwamagana mbariho nyine njya gukorera aya mushuti wanjye, arambwira ati sha turagana, arambwira ati rero ntago waguma muri ibyo ngibyo n'ubundi nta kintu byabikumariye, ahita ndangira akazi Rwamagana, mpita rero njya i Rwamagana. Rwamagana rero hafi ikigo cya polisi niho nahuriye n'uwo muntu twabyaranye. Yego. Nyine biza kurangira nyine ntwaye inda ndongera nsubira mu rugo nyine bibazo. Warogiye Rwamagana ugiye mu kazi? Nyine nagiye Rwamagana ugezeyo ugaruka utwite. Mama akamubwira ati rwose ati niwe wabikoze, ati wajyanaga he umwana, ati waramufashe umujyana mu kabari, ati ntabwo nakubujije. Umusaza ati
ikibigoryi ni ibyaba nyine. Ati nta mugabo byari ikigoryi. Nyine bamakimbirane cyane. Maje no kubyara ibibazo nyine akazajya nsohora hanze n'ubuhinja. Nkarara hanze n'umwana. Rimwe na rimwe umwana agasigira mu nzu ngiye nkajya akansura hanze nyine na mama. Umwana agasigira mu nzu akarara arira yabuze umuntu umuha ibere. Yego. Ubwo ndihangana nyine mba muri Australia. Maje kumureba amaze kwigira ejo amaze kugira nk'imyaka ibiri n'igice. Bona nyine ndabona ibintu ntago buzima bworoshye, sindi bugume mu rugo ngo umwana abone amata, sindi bugire gute, nanjye ndashiduka napfuye n'umwana ntacyo nyimashe kumumara, ndavuga ati reka nsubire gushakisha akazi. Ndongera nsubira i Rwamagana. Handi nakuraga nyine. Ndongera nsubira mu kazi bisanzwe. Covid rero ibaye akazi karahagarara. Ariko mu mama akura ko nari twarakoranye neza n'amabere y'umwana mwiza, twamaranye igihe kinini cyane, uyu munsi niwe tukibana. Arangije arambwira ati rero Covid nubwo ibaye kuva mu rugo, nubwo nta bushobozi bwo kuguhemba buhari, ariko ibishoboka nzaba mbigufasha. Tugumara muri ubwo buzima. Covid irangiye mpita njya gukorera i Musanze, kuko nyine Covid yari yatumye nyine nabahomba ibintu bitari kugenda neza. Arambwira ati rero nta bushobozi bwo kuguhemba nabona, nimba washaka kwishakira akazi wagashaka ni mu rugo, igihe uzajya ushakira uzajya ugaruka uze udusure nta kibazo. Njya gukora i Musanze, ngarutse kumusura nibwo naje guhura n'umuntu ukorana n'uwo mugabo wanjye twabyaranye. Arambwira ati se shaha ishimwe usigaye ibaye? Arambwira ati ngiye nsigaye nibera i Musanze, niyo nsigaye nkora. Ubuzima bwaranshanze. Nsigaye nkora i Musanze, nari mfite akazi icyo gihe, ariko numva nta kintu bintwaye, kuko nabashaka kubona ibyo nkeneye, n'umwana nkabona ibyo akeneye, nkafasha na mama. Ubwo nyine arambwira ati rero reka nkurangire akazi, hari ahantu hari akazi karyoshye tumva tuharasigaye. Ndamubwira ati se hehe? Arambwira ati ngiye muri Omani, siwasa yaguhembye ibihumbi 500 ku kwezi. Ibihumbi 500 ku kwezi. Aho i Musanze wahembwaga angahe? Aho i Musanze nahembwaga 50. Umushahara wawe ukubye inshuro 10 mu mutwe. Mpita ntangira kubara, noneho arambwira ati kontora n'imyaka ibiri, mpita ntangira kubara amafaranga nzazana, ntangira gutekereza ukuntu nzahita nubakira mama ibiki byose, numva nyine ubuzima burahindutse. Nanjye nyine ndavuga ati nta kibazo nyine, ahita mpuza n'umudamu we. Atamuza n'umudamu we aramubwira ati fata nimero z'umugore ndamwiza yaguhamagare muvugane. Umudamu turavugana. Yego. Ariko ntiyansobanurira ngo mbone ibiki ngo bimeze bite. Uwo mudamu ariko twari dusanzwe nawe tuziranye. Kuko ni baba n'ubundi Rwamagana kandi bari batuye hafi y'aho nakoreraga. Turavuganye, turapanze ukuntu tugomba guhura, arambwira ati wegende ushake pasiporo, numara kuyibona uzambwire. Pasiporo ndayishatse. Ndagiye mbwiye mama, ndamubwira nti rwose mama rero reka nkubwire, urabona ubuzima bumeze nabi. Mbabari mushakire amafaranga nubwo yaba makeya, nanjye nshaka kandi nshaka ibyangombwa, njye nijye gushaka amafaranga. Mama arambaza ati se hehe? Ntabwo namubwije uko nimubwira aho ariho. Mubeshya igihugu. Barambujije. Barambwira ngo ntabwo byemeye kubivuga. Ngo ubigire ibanga paka wagezeyo. Ugira ibanga paka nkugezeyo. Ndamubwira ati ngiye muri Kenya. Ariko nyine mubeshya nyine. Kuko nyine bari bavuze ati nta muntu ujya ubivuga, ati turaceceka, ati pa kugeza igihe ugendeye. Mama nyine aramfasha, pasiporo ndayishatse nyine, nk'umuntu ugiye gushaka akazi yemera gusigarana umwana. Arambwira ati nta kibazo, umwana ndamugumana, ngiye nujya gushaka ubuzima, kuko n'ubundi mu buzima n'ubundi nari mbayeho mu buzima bwo gushakisha nyine kugira ngo mbashe kubafasha. Ubwo maze gushaka ibyangombwa, ampuza uwo mudamu, ampuza n'undi muntu w'i Rwamagana. Arambwira ati uyu muntu azagutegera imodoka ikugeza i Bugande, akubwire n'uko ibintu byose bigomba kugenda. Uwo muhungu ampuje nawe, ndagenda turahura turaganira. Noneho arambwira ati rero kugira ngo bikunde, tugenda udekarare yuko ugiye gucuruza. Udekarara hehe? Ngo naketini namba kuri ntuzi, naketini namba kuri Rwanda Revenue. Ko ugiye gucuruza? Ko ngiye gucuruza ngo kugira ngo nzabone nyine ukuntu ngomba gucaho nyine. Barayindekarariye byose, barabinkoreye, birarangiye. Umunsi wo kugenda, ndagira amahurira n'abandi bana babiri mungana, tutaziranye nabo tungana. Tutaziranye nabo, bari baturutse ahantu batandukanye nyine. Ubwo twagomba kurara iwabo w'uwo muhungu kugira ngo mu gitondo kare, kuko twagomba gutega iya saa 10 itujyana i Bugande kugira ngo tuze kuza kubona uko duhaguruka. Mwaciye Uganda? Ndagenda nyine mpura n'abo bana babiri tutaziranye, turaganira nabo, nsanga nabo niho bagiye. Saa 10 turabyuka, uwo muhungu ajya kudutegera,
aratubwira ati wewe arambwira ati wewe ugende uvuga yuko nugira kuri migrasi ubabwire ko ugiye kurangura ibugande abwira abana nabo abahereza amazina y'abantu nyine nabo batazi nyine nabo bagende ngo bavuge yuko abo bantu nibakubaza batugiye bagende bavuge ko bagiye gusura abo bantu ari banyirarume ari ibiki byabo nyine gutyo turagiye ku bw'amahirwe nta bintu byinshi bigeze banatubaza nyine tuhita dukomeza mu bugande twavuye ku mupaka nko mu masaha yine tugera mu bugande saa tatu z'ijoro haza umuntu w'umugabo yari yaduhaye nimero z'umuntu w'umugabo w'umurundi aratubwira ati uyu muntu uri mugera Kampala araza kubafata tugeze Kampala uwo mugabo w'umurundi nyine aza kudutora adushyira kuri moto atujyana ibi tugera iwe dusanga nyine hari n'undi mwana w'umurundi kazi nyine uhaba nawe ngo waje nyine aje agiyeyo abarundi basanga ngo ari kubemerera ko bagenda aguma mu rugo rwe yarabaye nk'umugore w'uwo musaza yari umusaza nyine umugabo umwana ananiye gusubira mu Burundi avuga ati ntatike nabona ko nyine twaraye tuganira tubwira ati nyine ndindiriye nyine ko bizagenda nimba bizakunda nkagenda cyangwa se sinzi ubwo twari twishimye twese turi kugenda dutira amasitori y'ahantu tugiye y'ukuntu tugiye kuyora amafaranga nyine tugiye kuba abakire cyangwa ati saa ku myaka yacu mikeya tugiye kuba abakire pe tuzagaruka mu Rwanda tutikoraho ubwo turaye mu rugo rwo rw'uwo musaza mu gitondo aratuzindura turongera tufata urundi rugendo badutwara imodoka batugeza ahantu badukuraho bazara amamoto batujyanaho nyine ntabwo twaciye ku mupaka umupaka wanyine mwarageze murakwepa muca ku ruhande ngo hantu bita pusiya niho twaciye ntabwo batugeje ku mupaka neza tubona nyine twicaye ahantu nyine baratujyana amamoto atugeza ahantu tuvaho nyine n'ibikapu byacu babisigaranye ibikapu barabizana barabiduha twicaye aho ngaho turategereje bigeze nko mu masaha cyenda barongera tubwira ati mwitegure tumugiye kongera kuri imodoka umuntu nabwo tutazi ntabwo twari tumuzi nyine bari bamuhaye amafoto yacu kuri WhatsApp ibintu byose nyine ahita nyine atumenye n'amazina turicaye turategereje amasaha ageze saa cyenda zigeze imodoka barongera dutegera imodoka nanone turongera turagenda mujya Nairobi twave saa cyenda za nimugoroba icyo gihe twahageze saa kumi za mu gitondo aho twari tugiye twari tugenda ijoro ryose mpaka kudukeraho ubwo se mwaganiraga iki mwatekerezaga bari batubujije ntabwo mugomba kuvuga no kubigira ibanga umwe nyine bakamwicaza hariya undi bakamwicaza hariya kugira ngo utaza gucika tukanaganira n'ibintu bitujyanye kugira ngo ataza kandi muri hagira n'umuntu utubaza nyine kugira ngo utaza kubiganira akagira umuntu ubyumva baradutandukanyaga turagiye ubwo nyine tugezeyo izo saa kumi ubwo twageze kuri 25 Nairobi ngiye mfite itike ya saa saba y'indege kimwe ari muzifite muri telefone oya ntabwo ari bayimpeye gusa ari bambwiye yuko itike yanjye iri saa saba gusa icyo ntibari banyuheje kuri telefone ni viza ubwo ndagiye tugezeyo dusanga nyine ni ahantu mu rusare runini haba harimo abadamu benshi ariko bashashe amamatera badanduye ari nk'urusara amamatera bashashe amamatera menshi nyine babamo nyine icyo gipangu rero kigeze mu ntabwo ngo bemere gusohoka haba hari n'umuntu uharinda winjiye nta kujya hanze biba birangiye ubwo batwinjije muri icyo gipangu uwo muntu wari waje kudufata wundi nawe tutazi abadutegeye aho ngaho pusi ntabwo aribo batujyanye ngo batugeze Nairobi twahasanze nabwo undi mugabo wundi nawe w'umurundi niwe watujyanye rero muri icyo gipangu turagenda tujyamo dusanga ari abamama benshi dusanga nyine nizo sitori baganira nyine z'aho hantu ukuntu abantu baba babayeho ibiki dutangira kugira ubwoba nasanze abamama bakuru baturuta batugasa mwabana mwe mugiye tugushaka amafaranga tujya gushaka amafaranga nabo barumiwe tubu koko bakazi k'ahantu muzagashobora dushatse rwose pe ntabwo mwagomba kuza hano hantu ariko ko mwana yanjye twabaye si ibintu mwakora twe tutakora ni ibiki hari harimo abanyarwanda benshi se hari harimo abanyarwanda benshi abarundi abaganda nyine abantu benshi mu bihugu bitandukanye baba bariyo igiti cyawe yari saa saba z'uwo munsi urumva ntabwo naryamye sinagize iki nyine ubwo nyine turaganira usanze abandi bakangutse bajya mu masitori n'ibiki ntabwo nari kuryama muradushe barambwira ati wowe witegure ntiwirirwe ugira uryama ati n'ubundi ugiye kugenda masanga ku itike yanjye nari ndi kumwe n'abandi bana bane
twari kwita ikimwe twagomba kujyana umunsi ariko bo nabasanze aho ngaho yego nasanze bamaze igihe kinini mu muza muri iyo nzu nyine ariho babaga nowe byabaye express abandi byaratindaga eh ariho babaga nyine ngo nyine tutatu bahita dutegura tukagenda tujyana badufata ibizamini nyine byose amaraso biki byose batwaka amapasiporo yacu ntabwo tuzi ngo bayakoresheje ibiki tubona barabikoze tubona barayatugaruriye basubira ati tugende atwashe abantu bazi igiswahili muri mwebwe nibandi ubwandi twazanye twavanye mu Rwanda bo basigayeho ngo muri iyo nzu injyana n'abandi nabo tutaziranye duhuye nyine gutya ko kanya batavuga ati rero havamahabonika abandi bantu babiri bazi igiswahili nyine n'ababiri batabizera bavuga ati mwese umwe age gendana n'ukizi buryo kugira ngo mwashye kujya guca muri check-up turagenda tujyayo turabikoze baratubwiye ati bisaba kuba seriye tinura mukugize ubwa cyangwa kajinganye ho gatuye ku kibuga cy'indege baragufunga ariko batubwire ati niwe jinganye gatoya baragufunga ibyo bakubaza urasubiza ibi ibyo bakubaza urasubiza ibi bimeze gutya na gutya ubwo tubona turaharenze naho turi indege turagiye telefone zacu urumva zahise zivaho nyine network zahise zivaho nta telefone ntaki n'abantu kwakira wagezeyo bakubwiye nyine boss waraza kugufata nyine uwo kuhagurutse nyine baragufotora imyenda wambaye ibiki byose bakohereza uwo muntu bivuze kuza kugutora wowe na communication mu mfitaje ntubu muzi nawe ntaga bakuzi ntago mpa muvugana wowe upfiye kugenda wowe nta ni foto y'ubu nazi mugiye wenda babazi n'amafoto yawe wowe upfa kugenda gusa nyine ubu tujya mu ndege turagenda twaraye Dubai nta kurya nta kugira iki ntaki nta kantu duheruka ibyo twariye tugeze turaho ngaho nyine aho ngaho nyine muri Kenya ngaho twasanze nyine abo badamu nyine twarageze mu gitondo usanga baratetse nyine nibyo biryo duheruka ngo turara Dubai tukiye mu gitondo nabwo turongera dufata indi ndege kitugeza muri Oman tugisohoka busanga nyine usanga baje kugutegereza nyine muri umugabo araza baba bafite amantu za amaviza amafoto yanyu bakaza nyine aho musohokera mu gisohoka bitazi umwe ati uyu nguyu ni si wowe witi ngiye tugende uhita winjira mu modoka twatandukaniye aho ngaho ngaho twajyanye we uhita kuguta mu modoka mu muragiye yi batagushyira mu modoka undi nawe bakamushyira mu modoka yabaje kumufata nuko mugata mugenda mbona umuntu umupaparaje arambwiye ati tiswe Mary ndambwiye ati ngiye ati tugende bamubise mu modoka tuba turagiye kandi se ubumva uruhe rurimi ndamubwira ati njye njya numva mu icyongereza mu gakeya genda nyine ari kunganiza ambwira ati rero njyewe ujyanye iwanjye ariko nyuma y'iminsi ibiri ndakujyana kwa papa n'umugore wanjye ntabwo ari wowe wo guhaye akazi uwo nguwo ntabwo ari wowe wampaye akazi ahubwo umugore we yaranjyanye iwabo umugore we kwa sebukwe ubwo turagiye anjyana mu rugo rugo nyine rwaho ngaho iwabo mu rugo mama ari iminsi ibiri nyine nsanga n'undi munyafilipine kazi nawe nyine ari gukora akazi ko mu rugo munyafilipine munyafilipine kazi turaganira aranganiriza atangira kumbwira ati se shahu tumusaza uriya ntabwo uzamushobora arambwira ati umva ti hano babuja wanjye nta kibazo pe tari ku musaza uri hariya ti hamaze kuvayo abantu nka batanu bose biyirukana nta muntu birukanye ntabwo nzi ko uzabishobora nyine turaganira nyine tubitangira kuba inshuti pasiporo yawe uyifite yari tukimara kubona na direct yahise ayinyaga yahise ayikwambura yakimara kumusanga kuri airport yahise ambwira ati na pasiporo yawe mpita nyimuhereza nawe nari nyifite kuko bahita bayikwambura ntabwo bayigura barayibika wongera kuyibona ari uko utashye ubwo iminsi ibiri ishize ahita ntwara rero kuri urwo rugo nyine rundi kuva aho babaga kugera aho uwo musaza yabaga ni amasaha atandatu mu modoka hari kure cyane hari mu cyaro bya atari ubwo turafashe imodoka turagiharanjyanye njyanyeyo uwo musaza nari umukecuru nabo bafata imodoka duhurira mu cyaro mo hagati nyine barambwira ati sohoka mu modoka winjiremo hariya muri iriya ninjiramo turagenda ngezeho nyine mbona ni ahantu mu cyaro umva cyada nta niba nahinga ntabwo nzi ko abazungu bahinga nageze ndavuga nti sema nange buri gihe najyaga numva hanze nyine numva nko muri ibyo bihugu nkumva nyine eshanu mba ntabwo ari ubutaka bumeze nk'ubwo tugira nyine numva ni ahantu badasanzwe wumvaga batarya nyine ibintu biva mu kirere numvaga nyine bajya nk'ibindi bintu bindi nyine ari ahantu badasanzwe nyine
ngezeho nyine ubwo nsanga ariko aho ngamu mugiho ntago nigeze mbona bahinye nyine abona garamaze meza y'umweru ariko ngo usanga ni cyaro bose mare nsanga nyine ni cyaro gisanzwe bano mu nzi sanzwe nyine sanga rero umukecuru umusaza bonyine bahaba bafite ariko ndi mukobwa wundi mutoya ariko yigaga muri kaminuza ntago yakunda kuba ari yazaga muri weekend kubera ko rero ntago bari bazi icyongereza nta kindi kirimi na kimwe bari bazi cyarabo gusa ubwo nyine ndi kuvugana nyine urumva byari bigoranye byari amarenga barayakira banyirika aho ndyama imyenda nyine bahita bayinyambura iyo nazanye ese ibyo bintu biba ari byo kubera yuko ishimwe ni benshi batanga ubuhamya bw'ibyababayeho abantu bakabuhakana ugezeyo barayikwambuye usigara wambaye iki cyangwa usigarana iki nyine imyenda yawe ubundi wazanye ibintu byawe byose wazanye babishyira nko muri stock mu nzu yo hanze abantu bashyiranye ibintu byashaje urumva ntabwo wabyinjiza mu nzu yabo bakaguhinda bakaguhereza indi myenda nyine uri bwambare nyine iyawe mbese bahita nyine bayishyira nko muri stock n'igikapu cyawe byose nta kintu kimukuramo bakahita babishyira hirya ngiyo bakaguhereza ibindi ubwongera guhura na byari gusohotse muri urwo rugiye nibwongera kubikoresha ubwo rero bahita bampereza indi myenda ampereza na bodaboda ibintu by'ibipantaro nyine binini bingana nka gutya n'ibishati na bodaboda nyine ibyo ugomba nyine kwambara nyine mu kazi nyine ni inifomu umushahara mwari mwawuvuganye ntabwo twavuganye wapfuye gutangira akazi nta kintu na kimwe twigeze tuvugana nyine abandi uragenda ngo bakakujyana kuri ofisi bakanagusinyisha contract njye ntabwo banjyanye kuri ofisi njye banjyanye bahita banjyana na direct nyine muri urwo rugo ntabwo nari nzi ngo kuri ofisi ni hehe nyine numvaga babivuga nyine numva ngo bafite abajenti sinari nzi ngo umwajenti wanjye ninde habe na kimwe ndagenda nyine nisanga nyine muri urwo rugo nyine bampereje ibikoresho banyereka aho kurara mu gitondo ku bukeye nyine batangira kunyereka uko imirimo nyine ikorwa nyine buri kimwe cyose mu rugo umukecuru rero kubera ko nyine ntabwo yavugaga icyongereza kugira ngo tubashe kumvikana nyine yahamagaraga uwo mukobwa kuri telefone bakavugana nawe akahita amvugisha kuri telefone nyine akambwira mu cyongereza nyine kugira ngo basi mbashe kumenya icyo ngomba gukora umunsi wa mbere umukecuru naba ntabyumvishije ntibumvishije ibyo avuga wenda ari kumbwira akambwira wenda nk'umukecuru simbimenye akanuka ku buryo n'uri nka he yakumva nawe ugahita umenya ko arimo aragutuka nubwo ugahita umenya ko ari kugutuka nubwo utumva ibyo avuga nyine akagutuka karakara kitutomba kitutonganya bya tanu niba asigaye ntuma ikintu najya kwikiza nka senga imana avuga ati wamara ndakwinye inzu mbabariye nimba ucakira amahoro niba iki kimamiya ntumye ari cyo nkaba atari cyo nzanye mbare unyobore mbare unyobore rwose kubera ko nyine nari natinye bavuga ngo bica abantu ubwo tukimara kugera aho ngaho muri kenya batangiye kutubwira nyine amateka yabo kandi utari bubashe gusubirayo batangiye kutubwira amateka yaho bagahita barabona abagome urebye nawe barakwica nyine inguma nyine mfite ubwoba noneho kubona umuntu mutavuga ururimi rumwe mudasa noneho ukuntu yantunganyaga nyine yari yarampahamuye byatari kubera ukuntu yakundaga kumbwira nabi kubera kutamenya nyine ikintu ari kumbwira hashize iminsi ine ndi muri urwo rugo uwo mukobwa wabo nyine wiga yaraje araza ambwira buri kimwe cyose nasanze umusaza we atarara mu nzu arara mu ibara rugo ntiyararaga mu nzu ntabwo yararaga mu nzu hari ahantu umuntu uzasashe garaviye nyine nka gutya mu mbuga yaramburagamo umukeka akaba ariho arara ntabwo yajyaga arara mu nzu nyir'urugo ariko sinabitindaho nyine sinabibaza ariko umukobwa wabo aje aransobanurira arambwira ati rero ndabizi ubu ngubu wabyibajijeho tubishobora kugutera ubwoba mwajyaga mu nzu nyir'urugo akarara hanze tubishobora kugutera ubwoba nyine ukibaza impamvu nyine papa atajya arara mu nzu arambwira ati nyine ngo ni ukubera ubushyuhe ngo harashyuha cyane umuntu uzabitekerezaho cyane ubwo kubera ko ariwe twavuganaga nyine kandi turi mu kigero kimwe tukaganira buri kimwe cyose akambwira ibintu akajya anyereka ibikoresho ambwira ati iki ngiki cyitwa gutya akimbwira mu cyongereza agahita ambwira ati mucyarabu cyitwa gutya mfatikaye nkajya mbyandika kugira ngo nyine nzajye mbyiga kugira atazajya abimbwira umukecuru nyine bikananira avuga ati mukecuru rero bavuga nabi bya tari arambwira ati nyine jya umwihorera nyine arambwira ati fata ikayi n'ikaramu akajya anyandikira nyine mu cyongereza agahita taranziretinga mu cyarabu nyine kugira ngo njye mbasha nyine kumenya ibyo ari byo ndabyiga ndabimenye hashize iminsi ine baje kuza kujya gutembera ahantu mama we n'uwo mukobwa nsigara mu rugo
niwo musaza. Uwo musaza atangira kuza kunshotora. Ambi ati naragukunze nzagwa amafaranga yatafuzi ibiki. Tangira nyine kuzajya ashaka kumpumeta ndambwira ati wapepe nago byakunda. Uko iminsi igenda ishira hashize iminsi akagenza nsanga mu gikoni. Kuko nabyukaga kare nzindutse. Nabyukaga nko mu saa 10. Kora ko nyine bari bafite imbuga nini cyane kandi nagombaga kuyikubura. Nayikuburaga nk'ikimwe cyose ntarayirangiza. Kubura uruhande rumwe ejo ka. Nkakubura nyine hamwe nkaharikira nkatajya mu yindi mirimo. Ejo nkazongera nkatangira cyangwa se kigoroba nyuma y'ikigoroba nkugira nasubiramo nyine nkayirahandi nagejeje. Ubwo imirimo nayikoraga uwo mukecuru anshoreye. Nukuvuga ngo nimba ndi gukubura hano narakuburaga nshoreye paga. Agahita ambwira ati garuka hano timeri iti dore hano nkasigaye umwanda garuka wongere usubiremo. Izuba rikaga bitaguri umva. Iyo nagiraga amahirwe mbonye ngiye kujyaho mu yindi mirimo isanzwe nabaga numva nduhutse. Kubera ukuntu nyine nakuburaga n'ibyo nkoze ntabishima kongera kansubizamo. Rimwe reka nzabyuke rero nisige make up. Ariko ntabwo nari mbizi nyine nari nzi ko ari ibintu bisanzwe nk'uko nyine tubikora mu Rwanda. Kumwe umuntu nyine yavuye dushe amaze gukaraba ushobora kwitira fureshi ukajya ibiki nyine ukiyitaho. Umukecuru yarantutse. Uzirikize. Arantuka ati mero iyi ntabwo bibaho ibintu wakoze ibikiti ntabwo bishoboka ati ntabwo byemewe. Tundi make up zisiga uri mu buriri bwawe ugiye kuryama. Ati ntabwo wemere kwisiga make up usohoke hanze. Byanya byose? Ariko ambwire. Ngero ntabwo nari nzi n'ibintu byo kwitangira. Agatambaro kabagaho gatoya gutya nk'umusatsi ukagaragara kenda nko kunyije. Nubwo nabandi mu cyumba cyanjye hatariho irido n'intuza n'idishya ridakinze ntabwo nabaga nemerewe gukuramo igitambaro. Iyo yansagaga mu cyumba ndi nko mu cyumba wenda nabyibagira abizi ibintu utanamenyere no kutabyitaho wenda agasanga akazamutseho gato yansanze no mu cyumba akantu kabyatari ngo idirishya rirakinguye igitambaro cyavuyemo ngo papa ntabwo abikunda. Avuga nyine uwo musaza nyine w'urwo rugo. Ubwo nyine nkahita nshyiramo igitambaro nyine yarampahamuye byahatari. Tarongera nkagisubizamo nyine nirukanka nyine. Ubwo mba muri ubwo buzima akazi cyakoze akazi naje kugira ngo ndakamenyera dutangira kujya twumvikana nyine mu rurimi tukavugana. Tukabasha kumvikana kubera nari maze kugenda mbimenya gake gake. Umusaza rero umusaza niwe waje kumbera ikibazo. Umusaza kubera ko nabyukaga mu gitondo kare cyane. Nawe yaraye hanze nkamucaho ngiye hehe mu gikoni. Ku gikoni cyabo cyabaga hanze. Namunyongeye mu gikoni akahita abyuka akaba arankurikiye mu gikoni. Akaza kankudaguranya kandi nkagura amazuru akansimagura kandi nkagura iminwa tukagundagurana byatari. Reka da. Ndangije nyine ntangira kugira ubwoba byatari. Navuga ati abantu bantu rero kandi iyo wibeshye bakagufata bataba ngo barakwica. Bagufata wakoze iki? Nyine iyo bagufasha baramutse bagufasha bagasanga muri kumwe gutyo nubwo waba nta ruhare wabigizemo. Bo barengera umwenegihugu wabo we barakwiye gutyo yashaka kukwegera ashaka kuku njyambwira ati umusaza afite gahunda kugira ngo azatume banyica njyambwira ati hoya rwose baba nta mbabarira rwose ndakwinginze nyine nkanarira umusaza akandega uwo muntu uzo munyafilipine ahari ntangira guhangayika nyine ntangira kuba mpangayitse nishimye kandi muzima busanzwe arimaze kubimenyera nta kintu bimbwiye nyine tunaganira tukanaseka ntangira nyine guhangayika byatari. Kubera ibyo bintu nyine byari bitangiye kumbaho n'abase ibintu bitangiye kumbaho nkimara iminsi ine ahantu nzamara imyaka ibiri nshobora kuzamara imyaka ibiri ndi muri ubu buzima bazanyica. Tuvuga ati umusaza ashobora kuba afite gahunda kugira ngo banyice. Noneho nkangira nkavuga ati si umusaza utarara mu nzu ntarabonarana n'umugore n'umunsi wa rimwe kuki ashaka gutuma turarana turyamana. Noneho hari ahantu habaga agapangu mu rugo nari ntarahagera na rimwe muri iyo minsi ine nari nahamaze nyine. Umusaza nyine najyaga mbona kasi akahita yinjira muri ako gapangu nyine yinjiranyemo n'abantu baje kumureba. Kuva nahagera sinigeze mbona ajya mu kazi. Uretse kubyuka mu gitondo akajya mu matungo yava mu matungo. Barororaga nyine. Bororaga iki? Bororaga inka, intama, n'ihene n'inkoko. Bakanahinga nyine ibintu ngo by'uburo nimba ari uburo nimba ari ibiki bajya bakuramo ibintu bimeze nk'amacapati. Nabyo barabihingaga. Umusaza rero ntabwo najyaga nkunda kubona ajya mu kazi nyine uretse ibyo ngibyo byonyine yakoraga. Ariko akaba ari ahandi hantu hari akantu k'akazi yajyaga yinjiramo
ntazi ngo habiramo ibiki. Abantu baza kumureba nkabona abantu baraje baparitse amamodoka, nkabona bajyanyemo binjiranyemo bakabayo, nkabona ari gusekura ibintu by'imiti ku mabuye y'ibyatsi agapfunyika mu mashashi, ibintu nk'ibyo. Ntangira kwibaza ibintu bisaza, ibintu akura ni ibiki. Buri munsi umuntu ari gusekura imiti, ubundi ari kwanika amafu, ubundi akajya atora amabuye muza mu mbuga nyine amabuye, nkabona ariko hari ibintu mu ntoki akagira ngo aba ari ibintu nyine mu ntoki nyine abarisha amabuye nyine yabara arimo arivugisha ibigambo akajya aho. Aho ngaho nyine mu mbuga. Agahuha ibyo bintu ahuha ku mabuye ntugire ubwoba? Nyine natangiye kujya ngira ubwoba. Ntangira guhangayika navuga ati noneho Mana yanjye noneho. Ngeze amafaranga azatwica. Ibintu najemo noneho ni ibiki. Akajya atoragura utubuye nyine nkabona arunamye atoragura utubuye hasi, akajya tubara abara kamwe kamwe avuga ibigambo ahuha ngo. Ntangira kugira ubwoba rero. Ndavuga si umusaza. Mpita mvuga ati ibyo ari byose umusaza ashobora kuba. Akura shitana akaba ari byo avuga baramutegetse kutararana n'umugore we no kutarara mu nzu. Akaba ariyo mpamvu atarara mu nzu. Kubera ko natangiye kubona ibyo bintu ndavuga ati umusaza ibyo ari byose ashobora kuba ari umupfumu. Ariko ntarabimenya neza kubera ko nari ntaragira aho hanabikorera. Hashize iminsi rero ntangira kuba nyine ntishimye kandi nyine ntabwo bajya bakunda nyine abantu barakaye. Iyo nabaga ndake nararakara ngo mukecuru umujinyuka mwica byatari. Kahita ahamagara uwo mudamu nyine ati Mary ntago agiseka n'ibiki aho uratavuga. Ati ntabwo nzi ikibazo yagize. Uwo munyafipine kazaje kubera ko ari we nisanzuraga ubundi muri wikendi, buri wikendi barasuranaga. Bakava iwabo, babaga mu mujyi bakaza gusura iwabo, bakamara nk'iminsi nk'ibiri. N'umukozi n'abana bose nyine bafata mu modoka bakajya kwa ba nyirabukwe cyangwa iwabo kwa ba nyina. Niwo muco wabo nyine. Ndamuganiriza nyine mu Nyafipine kazi, arambwira ati se usigaye urarurira, nsigaye ndarandira. Akakumvurira mu ijoro. Usigaye urarurira nyine kandi turara mu cyumba kimwe nyine, yabaga yaje twaraga mu cyumba kimwe. Bimeze bite? Nyine ndabimusobanura mubwira ukuntu bimeze, kuko nyine nawe yari umukozi, urumva twaraganiraga byinshi no kuri WhatsApp tuganira nyine. Ndabimutekereza ukuntu bimeze, arambwira ati rero wowe uzagenda ucunge madamu ahari, madamu nyine n'uwo mumabuja mutoya nyine, uwo mwana w'uwo musaza ugende uwicare ubimubwire, umubwire uko bimeze. Nyine mbanza gutinyamo nyine, urumva kujya kubwira umwana ngo papa wawe ibi n'ibi nyine. Ko papa wawe ashaka ko turyamana n'iki? Yazo ndagenda musanga mu cyumba ari wenyine uwo mudamu, ndabimubwira. Maze kubimubwira nyine arikanga cyane byatari. Nyine yaricaye ku buriri ahita ahaguruka uburiri, arazenguruka icyumba cyose nyine, ubona nyine abaye nk'umuntu utaye umutwe. Arambwira ati nta muntu n'umwe yigeze ubibwira wundi. Arambwira ati nta wundi muntu n'umwe nigeze mbibwira. Ati uravugisha ukuri? Azana Korowani ngo kora kuri iki gitabo urahira umbwira ko nta muntu wigeze ubibwira. Ndambwira ati rero bigeze, ndambwira ati rero uretse Rina wenyine nabibwiye, nta wundi muntu nigeze mbibwira. Arambwira ati utazagira umuntu n'umwe ubwira ibyo bintu, cyane cyane mama murumuna wanjye utazagira undi muntu ubwira ibyo bintu. Arambwira ati ngiye nzagufasha. Ndambwira ati nta kibazo. Arambwira ati rero uzafate telefone yawe umufate rekodi cyangwa se videwo igihe uzi akunda kugusanga mu gikoni. Ufate telefone uyifate videwo uyishyire ahantu, imufate videwo turebe niba ibyo uvuga ari ukuri. Ndambwira ati nta kibazo. Ubwo yahise agenda ahita aganiriza umuntu wari mubyara wabo wabikaga na pasiporo yanjye, ibyangombwa byanjye njye nyine ntabwo babika muri iyo nzu, babijya kubibitsa mu gasozi kugira ngo utazagira n'ahantu uhurira nabyo. Aramuhamagara abimubwira uwo mugabo nyine, kubera ko we nyine ntabwo ari kugenda ngo ahure na se ngo amubwire ngo gutya na gutya. Amutumaho uwo mugabo, amumutumyeho uwo mugabo arazabimubwira nyine, isa abimenye nyine ko nabivuze arandakarira cyane. Arandakariye cyane nyine, arantunganya byatari, ariko nyine ndaceceka ndamwihoreje. Ubwo yamaze nk'iminsi nk'ibiri we atongeye, iminsi ibiri iciyeho arongera. Yamaye. Yashakaga iki se? Yashakaga, sinzi ngo yashakaga iki. Nyine yazaga akamudaguranya byatari, akansoma akambwira ati agakuramo ikanzu agasigarana umupira wonyine. Ko nyine yabaga yambaye umupira w'imbere ninuza n'igikanzu nyine kirekire. Nyine akazamura igikanzu nyine ati Mary mfata, ati ndaguha amafaranga. Ubwo ndangije uwo musaza atangira kuzajya ateranya n'uwo mukecuru n'abantu bo mu rugo nyine,
ababwira nyine ngo barandeba nyine ngo bari kundeba nyine ngakoresheje ibyo bintu nyine bye byakoresha by'imiti ngakabona ngo nabwo ngo ndi ku murongo ariko nyine babwije ubwo nyine nabwo najya ngakunda gusenga pe ariko nyimara kubona ibyo bintu nyine nahise ntangira gusenga niga gusenga ntari nsanzwe ndize bakoraga ubupfumu ibo atangira kujya mubwira ikintu cyose nikeje gukora abazungu se bayi bon sabazungu abarabu nabo bagira iyo mico yo kuba bakora ibintu by'ubupfumu nange ntabwo nari mbizi ariko ibyo bintu nabihasanzwe kuko abantu barazaga abantu benshi bagaza guparika mu modoka bakaza baje kureba umusaza umusaza rero nyine ngiye akambwira ngo avura abantu Imana izamuhemba ngo bari gukorera Imana ubwo ndanyije uwo musaza nyine akazajya babwira nyine ngo ntabwo ndi ku murongo kuko nyine nahise ntangira guhangayika mvuga ati Imana yanjye kuko ikintu cyatumye nzano ni igiki koko najya mvuga ati wa Mana nimba wari ukansubiza mu Rwanda nzagushima kubera ukuntu nari ntangiye kubona ubwo buzima babamo n'ibiki byose ntangira kugira ubwoba umusaza atangira kuzajya ababwira ari uko ndi gutekereza mutima wanjye mpangayitse mbabaye nibaza nta muntu n'undi naganirije we akabimenya uwo musaza akabimenya akoresheje ibyo bintu byiwe akabimenya nyine akamenya ibintu ndi gutekereza nyine byonyine akurebye akandeba nyine agakora ibyo bintu nyine by'amabuye yabaga arimo wenda ni nko koza ibyo mbuhariya yaranyize nyine akatabwira nyine abo bantu ati yari ari ku murongo tubona nta kibazo ati none ubungubu ntagakiri hamwe nyine ati ntagakiri ku murongo kwa kundi nyine ubuhangayitse nyine wumva nyine wihebye uri gutekereza uvuga ati Imana yari nazi iki hano we akabibona noneho ubwo yakoreshaga magini yakoreshaga yararaguzaga akoresheje intuza amabuye yaragurishaga amabuye uwo musaza nyine akahita abimenya nyine akamenya ibyo ndi gutekereza nyine yabimbaza nkamubwira ati hoya mbwira ati njyewe nta kibazo mfite banyicaza nyine banyicaza mu rugo bose nyine uwo mukecuru n'uwo mubyeyi nyine w'umabuja nyine yaje barambwira ati tubwira ikibazo ufite ndavuga ati njyewe nta kibazo mfite nyine kuko yari yamaze kubibwira umukecuru kandi umudamu yarambuje kuzagira gute kuzabivuga umukecuru arambwira ati agira ikibazo aramutse abimenye ashobora kuhita agwa muri koma arambwira ati we ntuzabimubwire ndamuhakana nyine ndamubwira ati nta kibazo mfite uwo musaza akabibabwira avuga ati meri ntago agituje abahangayitse abashaka gutaha ibintu nk'ibyo ngibyo nyine njye nyine nkaba nkanga kubabwira nyine ikintu kibitera umukecuru akambwira se ko abaga wishimye byakugendekeye bite nkamyihorera umusaza rero arangije arambwira ati rero tisuri kureba kikomba nkubwira ibintu ukabyanga tuzabyicuza dushobora kuza kugendekera nabi cyane arambwira ati se wemera bino nyine ibyo bintu nyine akora nyine ndamubwira ati oya ntabwo mbyemera arambwira se wemera ku Rwanda ndamubwira ati ntabwo mbizi arambwira ngo ubwo rero ngo ibyo muri Afurika ni ibyo muri Afurika ibya hano ni ibya hano uko wasanze tubayeho nani ko ugomba kubaho tukakubwira ko ugomba kwakira no ngomba kwakira ubwo buzima hashize ku bukeye bwawe ahita njyana muri ako kazi ko yakoreragamo ibyo bintu arambwira ati mbere ifata ibikoresho by'isuku tugende nkwereka ahantu tujyana ujye gukora ayo masuku banyinjiza muri ako gapangu nyine n'umukecuru n'umusaza turagenda ngezeyo nyine mbona ni ahantu yari inzu ntabwo bufite yari inzu nari mfite ubwoba nyine kubera ko ntabwo ni ubwa mbere ari bari bahanjyanye sinari mpazi kuva nahagera ntibari bageze banjyanayo banyerekaga aho nkora amasuku akambwira ati dore hano ni muri saro hano ni gutya ariko aho hantu ntabwo nari narigeze njyayo hano ni muri sitoke ariko ntabwo nari narigeze njyayo kuko nakundaga kubona ajyayo ajyanye nyine n'abandi bantu baje kumureba uwo musaza yava yakabara amabuye agahuhaho nkabona araje nkabona abasizeyo nkabona araje apfunyitse utuntu mu ishashi by'ibyatsi cyangwa amafu nkabona ajyanyeyo ariko ntazi ngo haberayo ibiki ubwo nyine ku bukeye uwo mukecuru bakujyanayo habanje kuza nyine abo bene wabo bose baraje nyine babasuye babaga intama amaze kubaga intama barambwira nyine ngo ningende ngo njye kubika nimba ari intuza akantu bampaye akantu k'agacupa nyine karimo ibintu ntazi nyine bambwira ningende njye kubibika ngo njye gushyira muri firigo ndagenda nshyirayo uwo mukecuru nyine barampamagaye n'umusaza bari kumwe bari aho ngaho barambwira ati vuba tukubwire uzana ibikoresho by'amasuku ndagenda muratwinjiye muri ako gapangu
turagenda nsanga ahantu nyine yashashemo imikeka nta ntebe zibamo ku ibaraza yari afite akabaraza akabaraza kaho nyine gashakaje ibyatsi hariho n'uducumu no hasi nyine yashashe ibintu by'ibyatsi nyine hakaba nyine inzu binjirira mu nzu ngezemo nyine nsanga amaritse ibishushanyo by'inzoka nyine bishushanyije bikoze mu nzoka n'utunyamasyo n'ibindi bintu bitandukanye nyine by'imitako nyine bimaritsemo harimo n'akabati ako kabati nyine kabamo ibintu by'imiti nyine by'ubwoko ntazi ubwoko bwabyo hashashemo imikeka gusa nta ntebe zibamo ubwo ndagiye ubwoba nyine buranyica nyine ntajya gutitira mbwira ati humura nta kibazo uwo mukecuru anjyana muri ako kabati akajya nyine anteruza ibyo bintu nyine birimo ntazi ubwoko bwabyo biri mu kabati nyine ngo mbikuremo ngo mbirambike hasi nyine ngo mpanagure mu rugero mbisubize ku murongo nyine nyine ngo mpakure amasuku umusaza nabari aho hirya yicaye ku mukeka arimo aravuga ibintu ntazi avuga ngo warayi bakibara akavuga n'ibindi bintu ntazi by'ibigambo byinshi kose bibaho umuyisilamu usenga agakora n'ibyo bintu yego by'ibigambo nazi nyine akavuga ibindi bigambo byinshi cyane anasari we ari aho hirya umukecuru nawe ari kunyerekera ati bigenze gutya kura aha bigire gutya ubwo ubwoba buranyica rero ntangira guhangayika bya hatari umushahara bari baraguhembye bari barampembye maze ukwezi kwa mbere angahe bampaye 80 ibihumbi by'amafaranga yaho 80 yaho icyo gihe yari ari nko muri 200 nk'ibihumbi 200 byo mu Rwanda noneho bari barampembye nyine amafaranga nyafite ubwo tuvuyeyo nyine mpita ntangira noneho kugira ubwoba kurushaho ndahangayika cyane ndavuga ati mana yanjye noneho ahantu banjyanye ikindi gice cyatumye banjyanayo ntangira nyine kwibaza ibintu byinshi ntangira gusenga ntabwo nari nzi gusenga ntangira gusenga pe ndasenga nkajya nsenga nkajya ndara ntasinzire ngasenga mpamagara pamfire wo kuri Deura najyaga nkunda kureba ibiganiro byo kuri YouTube nyine ndamuhamagara namubwira ati umva bari unsengere nkeneye inkunga y'amasengesho kuko ahantu ndi ndabona ibintu bitameze neza ko wari wihebye nari nihebye naramwandikiye kuri WhatsApp ndamubwira ati ndakwinginze mbabarira wumpa inkunga y'amasengesho ubwo hashize iminsi ingahe nabwo ngiye kuryama kwa kundi umuntu arya kuryama ndyamiye umusego gutya numva umusego harimo ikintu gitumbye ndabase mpita mfata umusego ndahindukiza mbona umusego uriho imashini ndayifunguye nsanga bafashe tishu bashyiramo ibintu nyine barapfundikira nyine bashyira mu musego ndaraho mpita ngira ubwoba ndavuga ati maranye ndavuga ati noneho ndapfuye ibyanjye birarangiye bafashe tishus bazizingazingiramo ibintu bafungura imashini y'umusego bashyiramo mpita ngira ubwoba nyine mpamagara umukobwa nyine uwo nguwo wari umunyeshuri nyine yari ahari uwo munyafilipine iya w'umunyeshuri bari bafite umunyeshuri mutoya kaminuza yazaga muri wikendi ndamuhamagara namubwira ati mariya umva ndebera ibintu biri ahangaha none ibintu mbonye ni ibiki atambwira ngo uyu muntu ugira ikibazo ngo uyu musego ngo papa ngo subize ko avura abantu se ngo uyu musego ngo niwo yakoreshaga ngo uyu ni umuti ngo ahubwo ni umusego yakoreshaga ngo ahubwo ngo twaribagiwe ngo turawuguha ngo ariko ngo ntugire ikibazo ahita azarabiterura bijyana ubwo twagiraga abandi bana nyine twavuganaga kuri WhatsApp nyine bo mu Rwanda ariko ntabwo twahuraga nabo kuva nagirayo ntabwo nongeye gusohoka nyine ntabwo uba wemerewe gusohoka nta namujye ugumamo mpaka kuzageza igihe utahiye n'iyo usohotse usohoka wenda mujyanye wenda bagiye gusura nuko bakunda gusura amafamiye yabo ariko ntabwo ushobora gutembera cyangwa ube wahura n'abandi bantu twavuganaga kuri WhatsApp nyine tuba muri gurupe ya WhatsApp ndabaganiriza nyine mbaganiriza ukuntu bimeze nyine kugira ngo bangire inama urumva nta bandi bantu nari nzi umuntu ari kugishaho inama uwo mubyeyi nawe wari waranyizeje kumfasha yambwira ati ntabwo nshobora kugufasha ntabonye purufu najya kubikora umusaza akabimenya akambwira ngo urashaka kuzamfata isura ushaka baba sura cyangwa kumfata isura ngo ntabwo bibaho ntabwo wabibona ariko ambwira noneho amagini yarakoraga noneho wamu kubikoza uzapfa reka ariko ambwira najya kubikora akabimenya nasohoka mu nzu akabanza akambaza ngo telefone yanjye iri hehe kwa kundi nyine usohoka mu nzu nkambwira telefone nayishyizemo mu cyumba akagenda akajya kureba ku buriri bwanjye ko nasize iyo telefone cyangwa nayigendanye mbura ukuntu mufata videwo bigezeho nganiriza abana barambwira ati rero we ntuzigere ubikora ati hano ni umwana wabo kumufotora utabisabye uburenganzira ati barakwica ati ahubwo ari kugushuka kugira ngo bazabone ukuntu bakwica tubwire ko uzamwereka videwo papa we yambaye ubusa
bakakwihorera kibazahita bakwica ati nicyo bashaka atahubwo ntuzigere ubikora ntuzanabitekereze atahubwo wowe shaka nimero y'umwajenti wawe umuhamagare umubwire baguhindurire ntabwo nari nzi iby'umwajenti kubera ko ntabwo nigeze nyura kuri ofisi ngiye banza nyine bahita banjyana muri urwo rugo gusa nana nimero z'uwo mwajenti ntazo nagiraga abo abantu nyine twaranga muri gurupe bamfasha nyine mbarangira abantu twazanye bamfasha nyine kubaza abo bana twaziye rimwe umwajenti wabo aravuga ati ibyo ari byo byose kuko mwaje mu gihe kimwe umwajenti wanyu ashobora kuba ari umwe bampereza nimero z'uwo bita Bahati uwo nguwo ndamwandikira nyine babaga muri Kenya ndamwandikira ndamubwira ati rero njye ahantu nagiye mfite ikibazo umusobanura ukuntu bimeze ndamubwira ati umusaza waba ashaka kumfata ku ngufu ati ntabwo bimeze neza ati mumfashe mumpindurire mbona ahandi arambwiye ati humura nyine turaza kuza kubikoraho ndaza kuza kubwira umuntu uri iyo ngiyo nyine w'umwajenti uba muri Omani w'umwarabu bashaka ukuntu bazafata imodoka baze kugufata bucece batabizi nitukugeza kuri ofisi tuzabahamagaza ubundi mwicare muvuga nuko ikibazo kimeze tubahindura umukozi nawe tugutwara ahandi hantu ko bajya bavuga se nk'iyo wagize umukobwa cyangwa umugore utanga ubuhamya bw'uko muri Omani hajemo ikintu cyo gushaka gufatwa ku ngufu cyangwa gushaka gusambana abantu ko bajya bavuga ngo oya ngo ubwo ni mwebwe b'indaya nta mugabo w'umwarabu ushobora kukwiyegereza ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo bintu njya mbona abo bantu benshi babivuga nange izo groupe nazibagamo ariyo ntagashobora kuvuga ikintu cyerekeranye n'ahari ahantu iyo akiri muri Omani twabanaga kuri groupe twarariraga abo twabuze tutazi ahantu bagiye buri kimwe cyose aho bajyanye bakababaga akajya kumera nk'imyanda hanze akahita bakamubura ngo bakazamutoragura mu ishyamba abantu bazi baramukuyemo impyiko n'imyijima kuri groupe twabibonagaho buri munsi tubana mu magupe y'amasengesho ariko ikimara kuvayo bakamenya ko bavuye itakiriyo bahita bagukura muri groupe ebe tubayigukuramo bahita yibukuramo none se abantu bari guhanahana barapfa abana barapfa barabica urumva abadapfuye kubera ibyo bintu byabo bakorera hari igihe ugaruka mu rwanda warabaye debile nta kintu na kimwe ushobora kwikora mu buzima busanzwe nk'ubu hari umwana twazanye yarananutse umva ari amagufwa yonyine ahagaze avuga ati arwara umutwe udakira byatari avuga ati ngewe banjyanye kuri ofisi ndakira maze gukira bangarura muri rwa rugo rw'ahandi nabaga ngarutse ndongera ndafatwa bigezeho nyine bafata umwanzuro wo kumurekura arataha yego yatashye umva yatashye utamureba ngo umenye ko ari n'umuntu kese yawe rero uza kujya kuri ntangira kuri ofisi nyine kubahamagara nyine arambwira ati nta kibazo mura tuzagufasha nkomeza no gusenga kugira ngo bya bintu bitazagufata kugira ngo bitazamfata hashize igihe ubwo nyine uko byagendaga bigira kubera ko uwo musaza nyine urumva yari yaramaze no kuntiranya n'uwo mukecuru uwo mukecuru nta kibazo twari dufitanye nyine twari inshuti nyine kubera ko nasozaga akazi nimugoroba nkamukorera masaje nkamusukira ibituti bita mu musatsi nyine nkamukura nyine uturi nk'utwo nk'uko nyine umukecuru nyine ankunda ubwo nyine atangira rero kumunyanyisha nyine amubwira yuko nyine ntameze neza mu mutwe ntari gutekereza neza mba numva ari abantu babi ibintu nk'ibyo byose nyine umukecuru nawe atangira kumunyanga ofisi itaranyakira ariko narabandikiye umukecuru akaza ubwo umukecuru uroho ewani akanuka nabyuka nabyuka gasaa kumwe najya muri dushe kwa kuntu umuntu ajya muri dushe agiye koga akahita aza akantunganya byatari ngo amazi urayamaze ngo ibiki ubundi ngo buri gukaraba gukaraba iki ngo n'ubundi ngo ko muri babi nyine ibintu byinshi nyine akantuka akantunganya nyine akahita azimya amatara kandi nabaga ndi koga nyine hatarake nyine hatarabona amatara nyine akaba arayazimije ubwo nyine nkahita nkaraba nyine hatabona ngasohoka nyine ngatangira akazi ubwo guhera ubu mbyeje gutangira kubana nabi akajyaza akajya aneje urwego njya guterura urwego nkajya guhanagura hejuru muri parafo hejuru muri parafo nuriye ku rwego nta no gutekereza ati uyu mwana w'umukobwa aramutse avunitse aguye akavunika cyangwa bigenze gutereka muri parafo hejuru mu gisenge ngo ngende ngo mparagure parafo yego atangira kunkoresha imirimo nyine ntigeze nkora nyine ntakuraga nyine ntihagera hari umu Bangladesh wajyaga wahirira amatungo akanagira nyine akamenya n'ibyo bintu by'imirimo batangira kujya banyoreza kujya kurinda inyoni mu mirima nyine ngakora n'ako kazi kose nari nsanzwe nkora mu buzima busanzwe yari umushumba akazi yakoraga rero bakamukuraho
uhinduka umushumba we akazajya ajya kwahira ngiye nkazajya nyine njya kwamagana inyoni nyine muri izo mirima mu mirima nyine ngajya kupirwa ndi muri aya ngaya uko akunda abantu berwa barinze umuceri bavuza barinze umuceri bavuza amadebe nyine birukana nyine nkifotora nkereka bara kuri WhatsApp mwabwiye ati ubu ngubu iwacu bazi ngo ndi mu mahanga kumbi nimo ndarinda inyoni kumbi ndi barirwa ndinda inyoni abantu twabaga bagaseka bakavuga ati se ntago tuzi ko inanga aba n'imirima atahubwo abantu baha mu murima kise nyambwe ati tugira n'amahere n'ibiki nkafotora nkabereka kise kareka ntago twe tuba tubiza ibyo ngibyo bakonyira benshi babaga bibera mu mujyi nyine batazi mu cyaro uko bimeze ariko njyana nabaga hari mu cyaro cya Dani hitwa gahehe nibuhibuka uko hitwa urahibuka ari masaraha ari masaraha hari mu cyaro kimwe cya Dani ubwo nyine nkajya kwamagana inyoni nyine kujya kurinda inyoni muri iyo myaka navayo bajyaga bagira ibintu by'ibicapati bicapati amandazi bajyaga gufata ku nganda bagaburiraga amatungo ubwo nyine barabizanaga mukabihungura nyine mukajya mu duce duto dutoya bakabyanika ubundi bakabigaburira inka bakabikoramo ikintu kimeze nk'igikoma nyine bagahinga byamaze kwanikwa byabaye ubwo bakazana nk'imifuka 20 mbere twajyaga tubigira nyine n'uwo mu Bangladesh bose bakaza kicara hamwe tukabifatanya tukabigira babinkoresha njyenyine batangiye kuzajya babinkoresha njyenyine kandi bidakurona kandi kazi kose ngomba gukora bakazana nk'imifuka 20 cyangwa 30 nyicara ku mukeka kuri ku musambi nkabivungura iyo nabaga naruha nkahaguruka nkajya mu kandi kazi gasanzwe nkaza kujya nkabigarukamo ubwo munsi umwe rero umukobwa waho nyine uwo mukobwa waho mutoya nyine ahageze nyine kuko nyine yumvikanaga na mama we cyane uwo mukobwa mutoya ndabihungura bigeze nko mu masaa 2 z'ijoro ndambwira ati mari uyu ndananiwe rwose pe mbabarangiye kuruhuka arambwira ngo uri kuruhuka iki ngo waje gukora akazi ahubwo ugomba utahubwo gira vuba kambwira ati ko nde butagira vuba kandi utari buryame utabirangije imifuka 20 ubwo ndangije ubwo ngo kubera ngo nababwiye ngo iki ngo naravuze nyine ngo ntabwo ngo nyine ngo ibintu byakora ni mbizi nyine nibyo bintu nyine bakoresha arambwira ati uba rero waraje ukaza mu barabu hama hamwe rero uko mu buzima busanzwe nge nari umukristo namubwiye ko ntabizi ariko atari uko nyine ambwira ngo ndabyemera avuga ati ntabwo mbyemera kubera ko ntabwo nakemera ibintu ntazi butyo gusa byonyine niko namubwira ambwira ati semera kuranda ambwira ati ntabwo nyemera kubera ko ntabwo navuga ngo nemera ibintu ntazi ntigeze naniga ubwo rero arangije arambwira ati hama hamwe tugomba kubaho ubuzima bwose tugomba kubaho uko ubonye waje kuhava gute ubwo nabaye muri ubwo buzima nyine mba nk'umushakara wabo ndagiyeho nabimenyera ndiyakira uwo mukobwa akambwira ati ntabwo ushobora kuryama ndambwira ati rero nibyo rasa ndajya kuryama tireka ntabwo bishoboka icyo gihe ndabizi nagejeje 9 ntararyama za mu gitondo ndyama ku isaha imwe mpita mbyuka nkomeza akazi bisanzwe nabwo ntabirangije nkomeza akazi bisanzwe ndongera mbigarukamo noneho banambuza kubibwira uri mabuja wanjye ngubungubu turakuzi ngubungubu kuko nyine hari igihe umukecuru nyine yajyaga ajya nko kwa muganga akansiga mu rugo nta n'ibyo kurya nsigiye kandi ntemere kugenda ngo mfate ibyo kurya ntege nkirwa ngo nkicirwa n'inzara aho ngaho akagaruka nimugora nta byo kurya nsigiye nyiriwe mu rugo njyenyine mpamagara mu mabuja wanjye nyine ndabimubwira mbimubwiye nyine arabarakarira nyine ababwira nabi ubwo nyine arambwira ngubungubu urahamagara ngo manara umubwire ngo kutaryamye umubwire ngo ibiki n'ibiki ngo wibeshye bivuye mu mwobo mwawe ndawuca ariko nyine uwo mukecuru arambwira n'uwo mukobwa we wahabaga w'umunyeshuri kuko nyine uwo mu mabuja we ntabwo ibyo ntiyajyaga bishyigikira ni nawe wananyishyura ngo mu mabuja kambwira ati akajya mbaza amakuru bimeze bite yaza akanzana imyenda mishyashya yamara kuyimpa yamara kugenda bakayinyambura nimba nzana imipira y'imbeho na mu gihe cy'imbeho bakayinyaka akahita yinyaka akahita agenda kwishyira muri sitoko umukecuru n'uwo mukobwa waje kuhava gute nabaye muri ubwo buzima ngero ndabimenya ndiyakira kubera ko nta bundi buryo nari kuhava kuri ofisi nabandikira ntibansubize abana muri gurupe bakambwira ati rero reka tugushyire muri gurupe yo gusenga bajye bagusengera nta kindi kintu ishaka kukubesha aho ngaho bajye bagusenya ati nta kindi kintu twagufasha twese twagufasha iki intebe yigeze rya gutya yigeze rya gatoya rumva gute yigeze gato tikiye kibuze ofisi yawe ikaza kugufata
ufise rero mba ntayo nzi nyine mbandikira ntibananyume umunsi umwe rero bagiye bajya gutembera uwo mukobwa n'uwo mukecuru bansiga mu rugo n'uwo musaza uwo musaza arampamagara ampamagara ndi mu mirimo yo hanze nyine mu rugo arampamagara ati ngire nkubwire ndagenda njya kumwitaba ngiye kumwitaba umusaza nsanga yambaye ubusa abarankuru banyafashe mu mashati gutya anyinjije mu cyumba anyambura imyenda atangira kunjombagura intoki mu gitsina nta muntu uri mu rugo nta wundi muntu wari uri mu rugo ni njye nawe twenyine twari twasigaye ngo nyine abandi bari bagiye gutembera undi muntu wari uhari n'uwo mu Bangladesh kandi yabaga mu kazi ko hirya ntabwo twari twegeranye nyine hari harimo intera ntabwo twabanaga mu nzima ubwo nk'ubwo ikintu cya uwo mu Bangladesh aza kubera ko bari bafite inka yabyaye saa sita zarageraga nyine bakajya kugira guhaka nyine amata ubwo mu Bangladesh nyine aza aje guhamagara umusaza nyine ngo aje kumufasha kujya guha iyo nyine amata noneho icyo gihe ukuntu byagenze nari mfite telefone akimpamagara kuko narabitekereje navuga ati none ubwo nsigaranye mu rugo ngiye nyine nawe none ntabwo ndi bumukire mfata telefone yanjye nyishyiramo rekodi nyishyira mu mufuka w'ipantaro nari nambaye ubwo ngubwo telefone iguma aho ngaho nyine iri kuri kodinga nyine uko tugundagura nuko dusakuza uko bigenda bite byose umusaza ikintu cyane ni uwo mu Bangladesh waje kumuhamagara yaje kumuhamagara ngo bagiye guhereza inyana amata aba arasohotse aragiye nanjye ndasohoka ndavuga ati ntakindi ndavuga ati none bimaze kuba too much pe ntabwo nshobora kubyihanganira mpamagara mpita mpamagara uwo mudamu nyine ndabimubwira mwandikira kuri WhatsApp mwohereza ya voice arambwira ati umugabo ntagaharitse ariko ndaza kuza kubikurikirana arongera atuma wa wundi yari yatumye mbere cyangwa ajya kumwiyama arongera amutuma arabimubwire umusaza ararakara byatari telefone yanjye ku bukeye bwaho ndi mu gikoni telefone nyirambika nka hari ingarutse nsanga telefone yazimye burundu yamenetse mu amazi yari irambitse nka hari nsanga yamenetse mu amazi yahumye nta kintu na kimwe bibasha gukora iyo nari naravanye mu Rwanda ndavuga ati se telefone yanjye ko yapfuye ni uwo mukecuru telefone ndavuga ati rero nyiza telefone ngire mami ko telefone yanjye yagize ikibazo ndamuhamagaye ndavuga telefone yanjye rero yagize ikibazo ntabwo iri gukora arambwira ati nta kibazo uyihereze papa ayijyane kuyikoresha uwo musaza nyine aramuhamagara abimubwira umusaza arambwira ngumva ngo mu gihe cyose ukiri muri gahunda zo gushaka kunteza abantu ntabwo bizaguhira telefone yanjye arayijyana mita numva ko byanze bikunze ashobora kuba yabigizemo uruhare ariwe wabikoze kuko telefone yari iri nzima nta kibazo ifite uwo mudamu ari kumubwira ati rero humura rero ubwo proof yabonetse ndaza kuza kugufasha arambwira ati igihe cyose uri gushaka kunteza abantu ntabwo bizaguhira telefone isanga yamenetse byaba bitangiye birabimwereka nsanga telefone yamenetse mu amazi yahumye bajya kuyikoresha telefone yanga arambwira ngo byanze bamwereza amafaranga yo kuyikoresha arambwira ngo telefone ngo yanze gukora ngo birasaba kubijyana Dubai ngo na piyese zawo ngo ziriyo unakoreshaga nyine Infinix bamwe ngo na piyese zawo ziriyo birasa kujyana Dubai mara nk'ibyumweru nka bibiri ntari kuri rezo no mu rugo barambuze uwo mu mandamu gase nzabaho na telefone arambwira ati nta kibazo turagukata amafaranga ku mushahara tukugurire telefone arayimburira mbona arayinzaniye telefone nabwo ndambitse gutya mu gikoni kwa kumi narambitse yayindi gutya nsanga uwo musaza ari gukora bya bintu gutya ari guhaha muri telefone yanjye ngo muri telefone yanjye nsize nyirambitse hano mpita nyishikuza mpita nyingira gutya ati ndavuga ati mu izina rya Yesu arambwira ngo humura ngo ni dawa ngo kugira ngo itazongera gupfa ngo itazongera kumeneka amazi ngo ni umuti atambwira ngo ubungubu ngo telefone yanjye ntabwo ishobora gupfa afata telefone nyiwe nyine ayifata ayikubita hasi nyine nka gutya ntiyagira ikibazo arongera arayinyereka nyine gutya arambwira ati uri kubona hari ikibazo igize arambwira ati rero ati ni umuti ngo kugira ngo telefone yawe itazongera gupfa yabikoze n'ahari ndi hanze kuko n'ubusohotse ugiye nko mu nzu kuzana ikintu runaka ngarutse nsanga nyine ari muri ibyo ngibyo kuri telefone yanjye mpita mvuga ati mu izina rya Yesu nyine mpita nyishikuze ngo mpita nge nabaza uwo mukecuru ndamaze kubera iki papa nsanze ari kuri telefone yanjye ari kugira ibingibi n'ibiki uwo mukecuru arambwira ati humura ati wigira ubwoba ati ni umuti ati buriya ni imiti se ati ibyo akora se wamenya ibyo aribyo ati ni imiti buriya sumva zi ibyaba arimo ndabyihoreye nyine ariko nkomeza kubitekerezaho nyine mpamagara umunyapine ndabimubwira umunyapine arambwira ati sha ugomba gukora uko ushoboye ugashaka ukuntu uva aho hantu kuko nanjye buriya nubwo mpazi ntabwo nshobora kuhaza
ngo ngire ikintu mvugana na nzandi seriye cyane kuryo hani batana afite imvano kumvugisha ti kuko ndabizi ko ibyo bintu babikora ti bagira imyuka mibi ko uwo nayo yari mu Kristo nyiro uwo muntu zo munyafine kazi arambwa ati ngewe ti nzandi seriye cyane hakintu ndi mvugane nabo ibyo barya ibiryo byabo urabizi sinya biryawe bamwimiraga no kujya gwa mu shop yabo nabwo yajyaga kujya n'ibiryo byabo baragega bamara kurya ibiryo basigaje bakaba ibyo bazana batukaburira batobye reka yabindi byasigaye byo yabindi byasigaye kandi mwabitetse twabitetse ugateka ugashyira hariya akaza karura n'intoki n'ibiki byose n'intoki bakarya bamara kurya bakakuzanira uwo musaza n'uri yaratunze amapusi akaba nigiye n'amapusi basangiye yagiraga amapusi nka 11 bararandagaho hanze nyine yararagaho hanze nyine nayo mapusi y'abantu bose kandi yasanga ipusi abuka nayo yose yasanga ipusi kaba nigiye zubuze pusi nyine yo wamara gutereka ibyo kurya ku meza naho zarigeze zazaga zikazana nayo zikajya muri ibyo biryo nabyo byo zikarya bariza kabizana nyine tukanga kubirya uwo munyafilipine kaza akajya shoppinga ibintu by'amabiswi amaji ibintu nk'ibyo ngibyo nyine yajya kuza nyine akanzanira akambwira ati rero ushaka wazicirwa n'inzara hano hantu irya akagenda akabishopinga nyine akanzanira ibyo ngomba kuba mfite nyine muri iyo minsi nyine adahari yazagaruka nkabishyira muri ntuza yanyu muri garderobe nkafunga nyine kugira ngo batabibona yazagaruka akanzanira ibindi wabacitse guteze urumva kubera ko yari na papa urumva biragoye kandi ko yari buri munsi yabimwiyamagaye amwiyama ntabyumve ubwo mba muri ubwo zimenyera akajya mbwira ihangana akajya akomeza mbeshya nzagufasha kuri ofisi nawe nabandikira nyine mbona ntabwo bari kunsubiza ubwo nyine ndihangana nyine bayaterekana ihangana nta kundi undi munsi nabwo batembereye bagiye wa musaza arongera agaruka none kongera kumundagura nyine kumfata ku ngufu ikintu cya nabwo ndongera mfata telefone nshyira muri kodi nshyira hari iyo nabaganze ko bagiye nubwo yari kuri kodi nkusa nayifatana nkayishyiramo mpaka nkayirwa umunsi wose ko nabaganze neza ko nta mahoro ndi bugire ubwo nabwo arongera agaruka kwa kundi n'ubundi yamenyereye nyine nabwo aza kumbundaguranya ndagije mbiro mu mama mpita mvuga ati nta kintu nongera gukora na kimwe ndavuga ati umuntu yanze kumfasha nyigisha inama abana ndavuga ati ngiye gutoroka nyine njye kuri polisi mbashyire purufu ndazifite nibura wenda ndebe ko hari ikintu bamfasha bampeshe ibyangombwa byanjye kuri polisi basi banjyane kuri ofisi abana barambwira ati rero nuramuka usohotse igipangu hakagira umuntu ugufatira hanze baretse bagufunga umwaka bagufunga waturutse nyine hari amafaranga baragutanze ubundi umuntu ugutanga umuntu ufata pasiporo yawe bwa mbere naje kumenya amakuru ko wamwishyura 200,000 ugufasha wese aho mu nzira aho wagiye unyura hose hari amafaranga bagenda babaha arambwira ati nibaramuka bagufashe rero bahita bagufata nk'umuntu utorotse bahita bagufunga gutoroka nyine ntabwo byemewe nyine kandi nta n'icyangombwa na kimwe bagiye gukuyeho kugufatira mu gihugu kitari icyawe noneho nta n'icyangombwa na kimwe ufite ni ukugufunga nyine ubwo ndangije ikintu nakoze n'iki nanga gukora akazi nyine ndavuga ati ntabwo ndi bwongere gukora akazi kugeza igihe bari bunkemurire ikibazo mfite uwo mudamu ndamuhamagara nambwira ati kuko wamfashije ukabyaraho arambwira ati umugabo nawe uhari yagiye dubayi tirindira azaze naza nzaza kugutura uwo munsi nari uwo musaza yarangiye anjyana mu kazu kabaga hanze anyereka imbunda arambwira turabizi n'ibindi ibi ngibi nuramuka ubivuze nzakurasa ngo ushyire muri kino gishashi cy'imyanda njye kugushyira hanze handi kuri zubara nyine ahantu bashyiraga imyanda nyine ngo imodoka izaza ibitware ntabwo bazita kureba ikirimo kuko ari hano umuntu uzaza kukubaza mpita noneho ngira ubwoba nyine byata ndavuga ati mwana yanjye ndavuga ati ntabwo hano hantu nshobora kuharara ubwo nyine uwo mukecuru nyine araza arambaza ati se bimeze bite yaratunze imbunda mu rugo yaratunze imbunda eshatu no kwa mabuja zabagayo nyine ngo ni umuco wabo nyine ngo ni umuco wabo ho kwa mabuja nanjye nkazibona gutya nyine ku meza ngo ni umuco wabo hari njye bicaraga hanze mu ibaraza nyine ibintu nk'abantu babasuye bakarasa nyine inuma bakarasa inuma nyine bakazotsa bakicara nk'ahantu mu ibaraza bakajya barasa inuma nyine bakajya kuzitoragura bakazotsa noneho ndangije rero ndavuga atanu ntabwo ndi buharare mpita nicara hanze nyine uwo mukecuru nyine arasuka arambwira ati mpere wagize ikihe kibazo ndamwihorera uwo mubyeyi kubera ko yanze kumfasha nigira inama ndavuga ati rero ngomba kubivuga uko byagenda kose nibura bishobora kuba impamvu yo kumfasha kuva hano
umukecuru ambwira ati se waje witondura umwana mwiza nta kibazo akazi ugashoboye ibintu byose tubona bimeze neza biza kuza kurangira uhindutse byakugendekeye bite ndabimubwira n'umusaza yicaye ngo ndambwira ati ni ukubera uyu musaza umubwira n'ibyo yakoze umutoya yari ari mu nzu mita mubwira ndambwira ati baba tashi deya mubisobanura nyine ukuntu bimeze nyine ndambwira nyine mwereka mumenyetso nyine kubera ko atarazi icyongereza ndabimubwira none warangije ahita umukecuru nyine mbona arikanze nyine mita mfata recording nshyiramo umusaza ntabwo yari azi ko agifite mita mfata recording nshyiramo umusaza ahita azaje kunyambura telefone abarasakuje umukecuru wa mukobwa uri mu nzu nawe ahita azayirukanka araza ati bigenze bite telefone nyine nahise nyine nkanda gutya nyine ahita ajyamo password turwanira telefone bashaka kuyinyambura uwo musaza n'uwo mukobwa wiwe kugira ngo nyine kubera ko umukobwa yari azi icyongereza kugira ngo nyine bahite bayisiba muri telefone mbura ikimenyetso ahubwo noneho nyine urumva byari kuhita bimbana ibibazo bikomeye cyane bamfata mu ijosi barandaguranye barankubita kugira ngo mbahereze telefone shyiramo password ndayimuhereza uwo mukobwa arambwira kuramo password ndambwira ntabwo ushobora kuyikuramo arambwira tukuramo password cyangwa telefone nyimere ndambwira ati nta kibazo telefone ndemeranya ihombe ariko ntabwo ushobora gukuramo password ubwo babonye imbyanze bahamagara uwo mudamu barabimubwira uwo mudamu kubera ko yari abiziho ntabwo yigeze abitinda yose ababwira ati nimumunzanire mufate imodoka mumushyiremo n'ibintu bye mumunzanire bahita bambwira ati tegure vuba vuba nta no gukaraba nta n'iki nyine nk'uko niriwe mu mirimo n'ibiki byose nyine bati fata ibintu byawe uwo mukecuru araza arahamagarikira bose ibyo bari barampaye byabo byose imyenda ibiki byose barabinyambura kugeza no kuri borosada bati ngaho genda byose barabisigarana bampereza igikapu nyine cy'imyenda yanjye nambara imyenda yanjye nazanye barambwira ati sohoka tugende telefone ariko ntabwo bayimpaye telefone uwo mukobwa yahise ayihereza uwo musaza ayishyira mu mufuka bahamagara wa wundi ubika pasiporo yanjye araza nyine kugira ngo nyine nawe tujyane nawe ahita aza nyine bamusobanurira ukuntu byagenze uwo mukobwa yarambwira ngo umva ngo uyu nguyu uko byagenda kose ni papa ngo uyu ni papa ariko ambwira urumva ko ibyo ari byo byose n'ubundi bari bashobora kuba barabiganiriyeho wenda mukuru yarabimubwiye ariko nyine nawe yibaza ikintu yakora nyine ntacyo afite cyo gukora kuko yaravuga ati nimujyana kuri ofisi birasaba kuvuga ikibazo uko kimeze n'uko byagenze biraza kuza kuba bibi twanze kwishyira hanze birarangira noneho ahubwo aribwo bigiye hanze banga kunjyana kuri ofisi urumva banjyana nyine ubwo mudamu ko namuhamagaraga nyine nkomeza amubwira ati ndashaka tuwambara ukamfasha cyamukandika nkitahira ngo niba ushaka utabwira iwanyu ngo bazane amafaranga twagutanzeho ubundi tukurekure utahe ngo uze amafaranga twagutanzeho ku ntangano ariko ambwira uwo mudamu mpamagara nandikira wa muntu wo mu rwanda ambwira ati wamfashije kuko nkabura ukuntu ntarambwira ati nanjye nta bundi bushobozi mba mfite icyo gihugu si nk'izi sindanakigeramo n'umubosi dukorera ntabwo tumuzi ntituranamubona n'uduhagarariye muri afurika ntawe tuzi ntiturabona ntabwo rwose turetse gusenga byonyine nta kindi kintu nagufasha kuko ntange nta burenganzira mfite bwo kuhagukura ntabwo nagukura ubwo rero bahita bambwira ati fata imbaga yawe n'ibintu byawe byose tugende ubwo banjyana mu modoka nyine uwo mugabo n'uwo musaza nanga kuyijyamo ndavuga ati ntabwo nshobora kujyamo ndavuga ati se ndamenya banjyanye hehe ngiye mu modoka n'uyu mugabo n'uyu musaza twenyine nanjye ndamenya banjyanye kunyicira nk'andi hantu kure nyine mbitangira ubwoba cyane nyine noneho kurushaho imodoka nyine nanga kuyijyamo uwo mudamu nyine ahita amuhamagara kuri telefone nyine arahamagara arambwira ati meriti humura timbabarira humura nibakuzane nanjye mfashe imodoka mvuye mu kazi mfashe imodoka ndaje duhure mutware ndabyanga bahita bakuramo umugabo umwe bahita bampereza uwo mukobwa nyine bari we tujyana umukobwa ari gutwara imodoka nyine bari bunjyane turagenda duhura n'uwo mudamu nyine n'uwo musaza twari turi kumwe mu modoka bampereza telefone nyine ngo nimuremo pasuwadi nyikuramo najya gufungura ntuza voyisi ikanga rikodi nakandaho bikanga umusaza akagira ngo bikanga reka da arongera arahuha biriya njya neza rikodi yanga kuvuga wa musaza rero yari akazi
rikodi yanga wari wayifashe ugifuti uyibona nari nayifashe nyibona ariko akanda aho nibyemere naho ngaho twari turi ikintu cyatumizo ntambara zivuka nyine bajya kunyambura telefone turwana nkubere iyo rikodi uwo mukobwa yashaka kwita isi umusaza usanga nawe yayizindi noneho biranga turagenda umudamu nyine atavuga telefone muyimpereze barayimuhereza umusaza asubirayo nanjye tugarukana n'uwo mudamu telefone ntiyayimpe turataha nyine yagenda abaza modoka bimeze bite ndamusobanura uko bimeze arambwira ati nta muntu wigeze ubibwira ntaba rikodi ya mbere nayo herereje kuri ofisi nubwo bataje kuntu ariko narayiboherereje ndamuhakanira kumbi kuri ofisi baramuhamagaye barabimubwira bamubwira ko bashaka no kuza kuntwara uwo mudamu abwira ko nta kibazo mfite ariko atazi ko nabahaye rikodi uko nyine narabahamagaye nyine baramubwira ati umwana wangu afite ikibazo none nta nubwo bari bakinampembe ibyo bibazo byari bimaze kuvuka muri nubwo bari bakimpembe bari baranze kumpemba bakamuhereza amafaranga mpembe uwo musaza ntayame bayabaha kubera ko nibo bayohereza kugira ngo bayame ntibayame bakayanyima ndabibabwira mabuja ati se amafaranga ko nzi ko nayatanze arihe ati naramuhembye arababeshya tarababeshya amafaranga narayamuhembye narayamuhaye narayoheje barayamuha kandi ntayo bampaye umusaza bamubajije nyine atavuga ngo yari afite ibindi ngo bari bafite ibintu bayakemuza mu rugo ngo bari kuzayama bagusezereye baguhembye yaravuze ngo bari kuzayama umusaza barayampaye ariko bayampaye nyine ari uko uwo mudamu amaze kumenya yuko batampembaga bari bamaze igihe batampemba uko yarayabahaga yayaba ntibayame njye nkagira ngo niwe wanze kuyama nabaza uwo mu Bangladeshi nabaza n'uwo munyafipinekazi bakambwira ko babahembye kandi twese baduhinduraga rimwe hanyuma se gutaha mu rwanda ubwo namaze kugera muri urwo rwo nyine rw'uwo mudamu mudamu koko nsanga umugabo we ntawe uhari nyine yagiye ngo yagiye ntuza dubayi kuko yari yarambwiye ati ndindire umugabo azaze namara kuza bantware mu rugo bambaze uko bimeze bashakisha icyo gukora ubwo ngeze muri urwo rwo nyine nsanga uwo mugabo ntawe uhari namaze ibyumweru bibiri ntari kuri rezo nta kumba telefone mu rugo barambuze gusa ikintu nakoze mbere yo gutanga iyo rekodi nafashe kubera ko bari barambwiye ati nureba nabi bazakwibye fata nimero zose ari iz'umuntu wanjyanye wo mu rwanda ari izabo zose nyine nzoreza nyine abantu bo muri famiye zo mu rugo abashuti banjye abantu nyine benshi ndazibaza nabaga ati nimutambona nimumbura muzamenye ko byarangiye kuko nyine numvaga nta cyizere cyo kubaho numvaga byanga bikunze nkumva gupfa uwo musaza nyine turi kumwe imodoka akajya mbwira arambwiye atumva ati wowe tuzapfa nta kintu wimariye sunkize hanze suntiheje abana ba n'abana banjye nta kintu bantwara utari kuzapfa nta kintu wimariye nta ndi mahirwe uzongera kubona mu buzima bwawe nari kuzagukiza nari kuzagena nkaguhereza amafaranga menshi cyane ariko nta kintu uzimera mu buzima bwawe nta kintu uzigiye gukora ngo kiguhire ariko ambwira ndaceceka ndabyihorera sinamusubiza turagenda ubwo ngeze mu rugo rw'uwo mubyeyi nahamaze icyo gihe cyose telefone batayimpa ntari kuri rezo mu rugo barambuze barakwiye bazi ko napfuye barahangayitse ibyo guhangayika bivaho batangira kuzajya yibahamagara uwo mudamu yajya mu kazi bakamutesha umutwe bakamuhamagara kuri watsapu bakamwandikira byatari yagira mu rugo nyine akandakara nyine akantungayo nyine kibwo nagumye muri urwo rugo nta kintu nkora nta kinyine ndaho nyine gusa tu ndindiriye uwo mugabo uwo mugabo aje ndabasobanura uko ibintu bimeze ko byagenze mbumvisha n'iyo rekodi maze kumvisha rekodi barambwira ati tegereza tugushakire iki gitaha ndabwo se mwanjyanye kuri ofisi basi bakampindurira barambwira ngo ntabwo byakunda ko tukujyana kuri ofisi ubwo se gutaha telefone barayinyimye ubwo barambwira ati rero niyi telefone yawe ntabwo turi buyiguhe ahubwo turaguha amafaranga wayibuze ariko telefone turayisigarana baguha amafaranga nayiguze telefone barayigumana ubwo rero nyine banjyana ku kibuga cy'indege barantegera ndatangaruka mu rwanda uba wisanze naje nari kuri rezo nta murugo batazi ngo nzaza nta muntu n'umwe kwa kundi umuntu agera kuri airport ugasanga n'abantu baje bagutegereje nta muntu n'umwe wasohotse Kanombe uri wenyine ndi njyenyine wahise ujya i Bugesera ubwo nyine naragiye uwo mugabo nyine twamaze kuvugana umugabo nyine yaje banshakira tike arangiye arangiza kuri airport ameze umuntu w'umupolisi ariko arambwira atumva
nuramo kugize umuntu ubwira n'uyu mu police cyangwa n'undi muntu wari wese ubwira ibintu ikintu gitumye uta kibizakugiraho ingaruka ariko bambira neze kubivuze baranjyana kubivuze urumva kandi bya bintu yahuhaga aracyabihuha kugira ngo ntaza kuza bagira ngo kugira ngo ntaza kuza kubivuga nyine ukiri mu gihugu cyabo ahangwa mu gihugu cyabo kurako bumvaga nyine nicyo kintu cyatumye baganga kugenda kuri office kugira ngo navuga situation kandi bifite bakajya kumushaka wenda nk'amategeko akaba yanamuhana ariko ibijyanye na twatuntu yahuhaga aracyaduhuha ubwo ndanyije narateze ubonahuha akabibona se ishi oya narateze banjyana bakikiriza nyine mu police umupolisi nyine anjyana muri check up buri kimwe cyose nyine arakimfasha urataha mbona nyine nicaye nyine muri waiting nyine ahandi bategereza mbahura nyine n'abandi bana mbahura n'abana babiri bari batashye nabo baje mu Rwanda nyine harimo uwo ngo nkubwira nyine bavuyeyo nyine yarabaye nk'umusazi nyine baramuteje ibyo bintu yarwaraga umutwe nyine umutwe ukamurya byatara akajya ahuhondagura ku kintu ikintu kimwegeye nyine akajya ahondaho umutwe buri gihe ubwo turatahanye ntabwo twari tuziranye nza nyine ntari kuri rezo nta muntu ubizi nta ngera kuri airport nyine mitanu nkomeza njya mu Bugesera ngeze mu rugo bavuze induru avuga ati kini wese cyangwa n'umuzimu wawe ntabwo bishoboka batunguwe n'iki batunguwe nyine no kumbona nyine bazi ko napfuye urumva ibyumweru bibiri byari bishize ntari kuri rezo bagiye kubona abantu bageze kandi duherekwa kuvugana nyine mbabwira situation y'ubuzima ndimo mbabwira n'ibibazo mfite uko bimeze bagezeho nyine bambuza no kuvugana n'iwacu bambuza nyine kuvugira kuri telefone kajyambye ati telefone ugomba kuzajya uyisiga mu buriri ukayifata ari uko tukubwiye cyangwa tuyikwambure ubu nta network bagira bankupira nyine wifi barayinkupira nyine banga kumpa wifi banga no kuzajya bangurira airtime mbaho nyine gutyo nta network nta airtime ntaki ubugezi Bugesera mbona ngeze Bugesera ngeze Bugesera baratungurwa baravuga ati ntago bibaho ntago ari wowe nanjye nageze kuri airport ndiri nkajya nikora nkavuga ati si njye nyine numvaga ndi nko mu nzozi nimo nko kurota numva bitabaho ndavuga ati ntago ari njye rwose pe ngeze mu Bugesera nyine baranyakira mu rugo hashize iminsi nyine ndavuga ati rero amafaranga ari nazanye reka njye gushaka ikintu cyo gukora ngi Nyamata hariya kuri Ariti muri Ntarama nyine hari ahantu babibirombe by'amabuye bandangiraho nyine ngo njye gukodesha ikirombe cy'amabuye uranyihanganirwayo inkorora njya gukodesha ikirombe cy'amabuye nyine ngo nkore ubwo wa muntu wanze nyine yampamagaye ndambwira ati naraje arambwira ati Imana ishimwe ati iwanyu bari bamire nabi ati nari nzi ko bazanamfungisha ubwo ndambwira ati naraje nageze mu Rwanda nyine nta kibazo ubu ugiye gucuruza amabuye ubwo mba ngiye gucuruza amabuye nyine kujya muri ibyo bintu by'amabuye ndabikoze nk'amezi nk'atatu akajya ampamagara nyine tukavuga nta kama se bimeze bitarambwira ati we warakoze amakosa cyane ati ntabwo ayo mafaranga bavanye bagomba kuhita uyakoresha nibura abanza ukamara nk'amezi nk'ane cyangwa atatu nta kintu urakora ari ndi bikubwira ari uwo muntu wanjyanye wenyine uwo mugabo wagutumye ujya muri Omani umudamu we kubera iki z'umuntu atagomba kuyakoresha ntabwo nzi impamvu nyine nuko yambwiye ati wagomba kubanza ukitonda ati ntabwo ayo mafaranga agomba kuyazana ngo uhite utangira uyakoresha urayabika urabireka ntabwo wemerewe ngo urabanza ukayabika nyine ngo kanga akamara igihe ngo ukazabona nyine ngo kugira ibintu ukora nyine ubwo nyine naragenda bikora nyine biranga cyane nyine ndamubwira arambwira ati narabikubwiye ariko ati narabikubwiye ko wagombaga kuba witonze ukaba uretse kugira ikintu yakoresha ngo kuva icyo gihe nyine ndavuga ati reka nisubire mu buzima busanzwe n'ubundi nishakire akazi nikorere mpfa kuba narageze mu Rwanda nda amahoro mpumeka nta kibazo aho ngerageje gushaka akazi hose nakabura bya bintu umusaza yahuhaga aho ngiye bakambwira ati si ubungubu bakambwira ati se nari nsanzwe muri akazi rwose ntarimwe najyaga mbura akazi kambwira se uri umwana uri umuntu mukuru turi muri class ntabwo tubona ibyo ari byo cyangwa bakambwira ati tegereza tuzakubwira tuzaguhamagara nanga tegereza ko bahamagara nyine nkaheba nabahamagara ati twabonye undi nyine gutyo kuva icyo gihe kuva nava ngiye kumara imyaka ibiri menye igiye kugera ko navuye mu kwa mbere hafi k'umwaka washize umwaka umwe n'ameza angahe kuva icyo gihe kugeza n'ubu ntabwo ndabona akazi mwumva amakampani yamamaza atanga akazi nyine nko ku maradiyo nkavuga ati reka ngerageze amahirwe nyine nkahamagara nyine bakanca n'amafaranga nkanayatanga nkatigeza ko bazahamagara muri kampani ziranga akazi ukayatanga nkayatanga tugeza ko abandi bakabaha akazi wowe bikanga
Uriya musaza rero bwaracyahuha. Ikanga. Simwe turimo turaseka kandi bibabaje. None se washatse uburyo usenga. Kubera yuko niba barakwaturiyeho imyuka mibi cyangwa ibyo bintu bijyanye n'ibyo bakoraga bahuha ku mabuye. Ushobora gusanga ari ibyo bagukoreyeho. Ntabwo mbizi. Washatse uburyo ubanza gusenga. N'ubundi ndimo gusenga. N'ubungubu no mu mpamvu za izanza nyine nashaka kujya gusenga. Hari abantu bari bandangiye kwa Julienne. Ubungubu ugiye guhita ujyayo. Nzajyayo ku cyumweru. Mana yanjye. Ubu si ubuzima ubayemo ni ubuhe. Ntujye urota ibyo bintu wanyuragamo muri ibyo bihugu. Ntabwo bijya bibura nyine ariko ikintu kiba kimpangayikisha cyane kikanambabaza nyine. Ni ukuba nyine wabashaga gufasha umuryango wawe. Nawe ukabasha kwibonera icyo ukeneye. N'umwana nyine nk'umuntu ufite n'inshingano zo kuba ufite umwana ntabwo biba byoroshye. Kandi muri famiye nyine ibintu biba bitameze neza. Nicyo kintu kiba kimbabaza cyane. Kuba nyine mbaho nta kintu nkora nyine nanjye nta kintu nakimarira n'umuryango nyine ntawe cyo nyimariye. Nuko se ibyo amafaranga wakuye nta kintu kimwe yagufashije nta kintu kizima wavanye mu gihugu. Nta kintu na kimwe kizima uretse ibyo ngibyo nagerageje gukora. Nari nagerageje gukora bikanga nta kindi kintu na kimwe nigeze nkurayo. Hagize umuntu ukurangira ndimo. Yashize nyareba gutya ararangira. Hagize umuntu ukurangira ndimo amahirwe yo kujya mu kindi gihugu wabigenza gute? Ntabwo numva ko nabyize ntabwo numva ko najyayo. Kubera iki? Hari abana b'abakobwa rero benshi n'ubu ngubu tuvugana bafite pasiporo zirimo viza bavuga bati turagiye kandi ngo nyuma yaho ndashaka kubagira inama. Nyuma yaho naje kuza kugira nyine. Hari umwana nyine wampamagaye kuko nabanje gukora ikiganiro nyine kwa Gerard. Nyine abana barampamagaye nyine ambwira ati ngiye papa ari kwanga ko ngenda ariko ikintu cya mbere. Ikintu cyose ugiye gukora ujye ubanza ushishoze. Akazi uzajya gukora ubizi neza ko nta mashuri ufite utarize umuntu akakubwira ati reka nkujyane mu bihugu byo hanze reka nkujyane gutya. Utanyuze mu buryo bwemewe n'amategeko. Icyo gihe uzagireho atansiyo bigutera ubwoba. Kuko ndibuka ko ngiye we papa nyira bimubwiye ariko nubwo ntamusobanura ahantu ngiye. Ambwira ko ngiye muri Kenya yarambujije. Arambwira ati reka nkubwire ati ndi kureba mu bikuba biri kunkuka ati ntabwo mbizi sinzi ibyo ari byo ariko. Rwose ushaka ibyo bintu ugiyemo wabireka ati wa mwana ndumva uri kunshisha. Umva kubera ko nyine nari nasise nyine nanjye numva ngiye gushaka imibereho ndavuga ati papa rero n'ubundi nta kintu amfasha mu buzima busanzwe. Ndagiye. N'umwana wanjye nta kintu amufasha no mu rugo nta kintu na kimwe amufasha. Inshingano z'urugo nta na kimwe yubahiriza. Arambuza kugira ngo bigende bite. Reka nigende njye kwishakira ubushobozi nanga kumwumvira nyine. Uragenda. Ndagenda. Ngiye nyine kuko nk'uko yabivugaga ntabwo byize bingendekera neza. Ikintu cyose rero ugiye gukora. Nukubanza icyambere nukubanza gusenga no kugisha inama kandi bahita bakugira ati nibanga nubivuga birapfa nanjye numvaga ko kumva ko ari ibanga kandi nkumva ko ari ibintu ndi bukuremo amafaranga numvaga nta kibazo bitwaye numvaga rwose ugomba kubigira ibanga nyine nkuko bari babimbyiye nk'umuntu nanjye washakaga amafaranga ikintu cyose umuntu akubwiye akakubwira ati ukigira ibanga cyangwa se ukabona ikintu gishobora kukunyuza mu nzira zitemewe n'amategeko ushaka wakihorera. Yego. Wageze Kanombe se babona warasohotse mu buryo bwemewe cyangwa ibyo ntabwo wabitekereje bakwakiriye mu mutaje. Ntabwo sinzi ukuntu ntabwo bigeze babibaza. Mbese ko ari ubwa mbere nari ngiye muri izo nzira zo gukoresha indege ntabwo nari nzi ibyo ari byo nabonaga bambwiye ati nyura aha byica aha. Ntabwo nabaga nzi ngo. Ushobora gusanga rero muri ibyo bihugu warirukanwe burundu. Ukaba ntabyo uzi. Ntabwo nzi ngo byagenze. Wowe ntabwo uzi n'ukuntu wasohotse. Ntabwo uzi n'ukuntu wasohotse. Viza yari ikiri valide. Yari imyaka ibiri. Yari ikiri valide. Niyo bari barampaye nyine viza bari imyaka ibiri. Nuko. Reka dusoze. Urasaba abantu iki kugusengera kugira ngo nibura ibyo bintu bikuveho? Kuko nicyo numva kiremereye. Ikintu cya mbere ni inkunga y'amasengesho. Nsaba abantu nyine kunsengera cyane. Abantu bari bazi yuko wagiye hanze ubatekerezaga yuko wakize. Abantu nyine abo twakuranye abo twagiye tubana mu buzima busanzwe nyine bari bazi ko nakize. Naza nyine bo duhe bakajya bambwira ati duha amafaranga bazanye amafaranga. Kumbi batazi ibyakubayeho. Batazi nyine situasiyo y'ibintu byambayeho nyine. Nuko rero hari benshi bava muri biriya bihugu wari umazemo igihe. Yagera hano yavuga inkuru ye abantu bo muri ibyo bihugu bakavuga ati uwo muntu arabeshya. Komanteri 99% ziba zivuga yuko mubeshya. Kandi hakaza undi nawe akavuga ati ntabwo tubeshya ibintu ni ukuri ahubwo abantu bariyo hari ukuri bahisha. Kandi noneho n'umuntu uri hano nawe agahita avuga ati muri komanteri baravuga ko uyu nguyu ubuzima bwamunaniye ko babeshya nawe akajyayo.
wowe wabitubwiraho iki? Njyewe ikintu cyo mbona nzi neza nuko twabaga mu magurupi. Iyo ugezeyo nyine kubera ko abo mwavanye muri Kenya n'iki bose bagushyira muri gurupe nyine kugira muzajye mubasha kuganira. Kubera ko nyine haba irungu ryinshi kuko nta wundi muntu muri bugane abandi bantu ntabwo bamuziranye ntabwo bavuga imirungu kandi mutanasurana. Ikiriho rero ukuri baraguhisha. Baba babizi no muri gurupe nta kindi kintu kibamo. Nta n'ibindi biro baganira. Nagahinda muhura na kuri ni musase y'ubuzima umuntu abayemo uko yabimeze. Abenshi muri bo ntago babaye mu buzima bwiza. Ariko ntago bajye babivuga. Babigira ibanga. Iyo bamaze kumenya ko watashye rero hakaba mumenya ko watashye muri iyo grupu. Bahita bakuri muvinga. Bahita bakuri muvinga. Ariko batagukwiye muri grupu ukaza ukagera mu Rwanda. Ukerekana proof. Ukerekana ubuzima babaye muri ukuntu babaganira. Ibyo byakwemeza ukuntu babaye. Reka dusoze. Cyane ko nyine no nyuma yaho hari umuntu ufata nimero akahita guhamagara muri inbox akambwira ati mbabarira rwose uzansengere uzamfashe ati nanjye ntabwo bimeze neza ati ngewe nabi cyane. Reka dusoze turaza kubaha nimero ya Ishimwe kugira ngo ushobora gusanga hari abakiriyo bari gushaka inzira zo gutaha ukaba wamugisha inama mukaba mwabivuganaho hakaba hari n'abandi bakeneye kumusobanuza swat afite ibyangombwa biri valide akeneye kujya kubayo mu buryo bwa nyabwo atagiye mu kazi ko mu rugo kuko abahura n'ibibazo cyane n'abagiye mu kazi ko mu rugo icya mbere ugiye mu gihugu umuntu akakwambura pasiporo bivuze ngo ibibazo bigomba kuba ari byinshi kuko mu gihugu ugiyemo ugomba kuba ufite icyangombwa cyawe kuko nicyo kikurengera ariko niba ugezeyo bakagikwambura urapfuye kuko na polisi igufasha no guhita igufunga iyo bagufashe no kugufunga hanyuma reka dusoze nimero turaza kuyandika ku kiganiro kugira ngo abagusengera bagushyira mu masengesho bagufasha mu buryo butandukanye baze kukubona ibisigaye nyagasana azakuvaneho ibyo bintu baguhusheho ntabwo mbizi ni ugusenga cyane sibyo ishiri wakoze cyane nyagasana kugirire neza kandi ibyiza biri imbere ntuzasubireyo cyangwa ujye mu kindi gihugu gutyo gutyo mva kugira ati hariya amafaranga wakoze cyane.